saga per quando arguisa su dirà mugongo mugaru duetze dirà mai irwe dirà mai jambere nziza ndetse na nyakwigendera Kizito Mihigo ku ndirimbo nziza bagira bati sugira sugira usagambe Rwanda nziza. Tukaba rero tubashimiye aba bavandimwe baturirimbiye indirimbo nziza isingiza igihugu cyacu cy'u Rwanda, aho bagira bati Rwanda rwiza Rwanda rw'abanyarwanda mwese. Ndabasuhuje rero banyarwanda banyarwanda kazi mu kunda kandi mukurikira radio Ikamba. Ni kuri uyu wa mbere tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2023, aho tugiye kuganira muri cya kiganiro mubamutegereje muri benshi cya tubavumbure. Tubavumbure rero akaba ari kiganiro nkunda kubasubiramo kenshi, ko ari ikiganiro tubagezaho kugira ngo
tugende tugaragaza abantu babagizi ba nabi, abantu babicanyi, abantu buducurama, abantu babarozi, abantu babamaneko, abantu bagambana, abantu budutiku hirya no hino, abo bose FPR igenda ishinga hirya no hino, abo tuba tugira ngo tuhagere. Ikindi tubagezaho ni ukubagezaho amadosiye amwe namwe FPR ibidashaka ko tumenya nk'abanyarwanda, kugira ngo ikomeze ikora amanyanga ariko abantu ntibabimenye. Nakunze gusobanura ko tujya inyuma y'ibyo tubona, abantu bakavuga bati umuntu yapfuye, yarwaye, yapfuye, ariko turabanza tukajya kureba ni impamvu kibaduhaye iyo nkuru. So umuntu yarwaye iki? Muganga wamurwaje ninde wamuvuraga? Se yafashwe ryari? Ibyo kutubwira ngo umuntu yafashwe mu gitondo ngo agera ngo ku bitaro yapfuye, ibyo bintu hitushyiraho akabazo. Ugomba kubanza kubikurikirana neza, kuko tumaze kubimenyera ibyo n'ibindi byinshi ngo umuntu yakoze impanuka. Mwari William, Imana imwakire, murabyibuka ko twamaze iminsi itatu twaramubuze, abantu bose baramubuze ariko FPR rwose bukeye nyuma y'iminsi itatu izana inkuru ivuga iti umugabo yakoze aksida. Hehe seje igikondo hariya, Rwandex, hari ahantu haba hari abamotari, haba hari abantu benshi, haba hari amamoto, haba hari amataxi, haba hari amakamyo, haba hari abantu urujya n'uruza. Umuntu rero ngo yakoze impanuka iminsi itatu irinda ishira bataramenya uwo muntu wari, umuntu nka John Ntwari William, umunyamakuru urangiranwa uzwi mu Rwanda no ku isi hose, akoreye ibinyamakuru bikomeye, akaba ngo ataramenyekanye, yewe ngo mu bitaro, niba ari ibitaro bya Dubai, ni Dubai yagiyeyo bamumenye, niba ari ibyahe ibitaro bya Kacyiru ntabwo byigeze bimenya Ntwari, nta soni. Ubwo rero bakabibeshya abantu. Ibyo nibyo tuvuga ko muri tubavumbure tujya inyuma y'ibyo tukajya gushakisha impamvu. Fata Ntwari bukuru use niba Ntwari, ukagenda ukerekana video watiritse z'ibibeshyo, ugafata video washushanyije ukica bukuru, warangiza ukazuga ugakora sinema nk'izi tubona muri sinema, aho mujya kubona mukabona umuntu aragurutse nk'inyoni, mwabona umuntu uguruka, ariko muri sinema turabibona ariyo bitaba ninja, baba baguruka mu birere bagenda mu mashami nk'inyoni. Nese waraho n'umuntu uguruka, kandi wowe urabireba bakabikwereka ko ariko byagenze. Sinema rero badukiniye ya Ntwari ngo yagiye ngo arazamuka ngo aparikanga imodoka ngo ajya hejuru ngo arahuruka, bya binine mu Banyamurenge ngo ni uguhuruka, ngo arahanuka yikubita hasi, maze ba Banyamurenge nyine bo mu gatsiko bati yo bukuru rwose, bukuru Ntwari wacu. Ariko abandi Banyamurenge bacanye ku maso bati reka icyo bintu ni ibiki. Ariko n'undi wese yabyibaza, bukuru yari inshuti yanjye cyane, twaganiriye ibintu byinshi, twagendanye henshi, yantabaye ahantu henshi hakomeye, cyane cyane gikorera ibinyamakuru byo mu Rwanda, ibintu hari n'abanyamakuru benshi bari mu Rwanda babizi ibi bintu ndimo kuvuga. Ariko ntabwo ikintu cyitwa kwiyahura mu byo yatekerezaga n'igishobora kuba, ko ari umugabo w'imishinga miremire cyane. Yagiye kwiga kaminuza akuze nk'abandi bose, kugira ngo azabone ko abona akazi, yayinira akariga, arakomeza, tsinda ararangiza, ajya gushaka akazi. Uwo muntu ngo yazamutse muri etaje, kuru ntabwo wavuga ngo ni umuntu wanywa agasinda, wenda yibagiwe inzira imusohora. Ya ni video bakoze, montage bakoze, barayimonta bayigeza hariya, bukuru yarishwe kubera ibibazo by'Abanyamurenge. N'ubu ngubu bigikomeje mu Banyamurenge, bukuru Ntwari yarafite amakuru menshi cyane yuko FPR ari irimo kubica, kugeza n'uyu munsi ukoresheje Red Tabara. Se ntibimaze kuba kirangiranwa, amakuru ntamaze kuba kimomo arazwi. Ibyo byose rero nibyo tujya inyuma muri tubavumbure, tukajya kubishakisha, tukabishyira ahagaragara. Nk'ubu ngubu muri iyi minsi dufite ikibazo cy'uko twabuze Ben Rutabana. Hashize imyaka itatu agiye aburiwe irengero, ni umwe mu bantu bakoranaga nawe, bavuganaga nawe, wanahuye nawe. Ubwo rero ibyo bikaba bintera ishyaka ryo gukomeza
ukurikirana no kumenya ngo uyu muvandimwe yagiye hehe bitari nibyo kandi umunyarwanda wese ubuzi tuba tugomba kugira ishyaka ryo gukurikirana kuzageza ku munota wanyu kuzageza dushizemo umwuka bitabaye ibyo ngibyo tuba tubishyana komuredi Jean Paul komuredi turayishimye komuredi nde waundi harya ninde mwavuze ngo ni virus komuredi Ben Rutabana yatowe nka komiseri komuredi ubu ngubu muracyavuga ko ari komuredi ariko ubwo muzi icyo bita komuredi icyo bivuga icyo bisobanura sibye kuririmba gusa abandi bose bagiye baburirwa irengero Boniface yari muri prison akatubwira ngo yasohotse muri prison yasohotse muri prison se abari bamushinzwe kumurinda abandi imanza zabaye zo kubahana zirihe ntazabaye abishe Rwigara imanza z'abamwishe zagiye hehe zabayeho ibyo byose nibyo tubavumbure yinjiramo ikereka abanyarwanda amanyanga ya FPR ikereka abanyarwanda ko FPR mu byukuri ari ikiza cyaziye abanyarwanda yaratubeshye ibeshya isi ibeshya abanyarwanda ko ugiye gukoraho emerenide yari leta y'igitugu byari byo kandi koko yari leta y'igitugu ariko ibeshya abanyarwanda kizayiruta kaza n'ibyiza biruta ibya emerenide none yabaye mbi kurusha iya emerenide yabaye mbi kurenzwa emerenide yari imeze irutwa na emerenide ari nabyo tugiye kuza kuganiraho mu kanya uko kanyarwuya ari we se wabo wa Kaboneka Francis akaba yarabaye ministre w'ubutegetsi bw'igihugu akaba na député mu gihugu cy'u Rwanda ubu ngubu akaba ari ku gatebe ka FPR akaba yirirwa nyine ku Ntare Arena ariho ashinza gatebe n'amatwi ariho bamugenzurira yitaba preza mu gitondo na nimugoroba kugira ngo Kaboneka nyine ntibaradesida kumwica kugira ngo atazabacika ubwo rero ibibazo byabwiriye Kaboneka n'abandi basajya benshi bizabageraho cyangwa byanabagezeho bamwe na bamwe bizanakomeza kubageraho kubera yuko twababwiye ko FPR bahetse bakayituzanira mu Rwanda atari FPR nabo ubwabo hari bari bazi akaba ari nayo mpamvu dusaba bamwe muri bo bagomba kwitandukanya nayo kugira ngo babashe kongera gufatanya n'abanyarwanda kugarura igihugu cy'u Rwanda igihugu kuko bitwa ko barwaniriraga babaza bati mu gihugu mu Rwanda twageze bati mwageze matunda yiko wapi matunda yiko mbere ko nta ya matunda se mwatubwiye ati nimukomeza amatunda ari imbere barakomeza rwamagana baragenda bagira ikabuga amatunda batarayabona baravuga bati wena nidufata umujyi amatunda turayabona barakuzamukira bararwana mu mujyi barona amatunda yuko wapi Nyamirambo mukomeze mugere Nyamirambo bigize Nyamirambo ati nimumenuke butamwa bamenutse butamwa bati nimukomeze mugende imwendo mukomeze imwendo bageze imwendo bati nimwambuke igitarama bambuke igitarama bageze igitarama ati nimukomeze butare bigeze butare bati nimukomeze mpaka ku Kanyaru bageze ku Kanyaru ati nimagare matunda ntayo matunda nayo rwose twarabishwe abo bose bakajorite bimugaye bafite intimba ku mutima babishwe kuri ayo matunda mu byukuri igihugu cy'u Rwanda kera matunda kikera amaronji kikera indimu kikera ibintu byose kikera imyembe kikera amapapayi igihugu cy'u Rwanda gifite amata n'ubuki nk'uko babibabwiraga ariko byitwarirwa n'abake byitwarirwa na bamwe byitwarirwa n'agatsiko n'abagenzi bako mwibwe mwabarushati mwibwe mwikoreraga za ise mu gihe mukikora za mashini iganira za RPG mu Rwanda ntago ntayo mwabona nanayo muzabona ko yamaze kurundwa mu magunira ajyanwa mu mahanga hirya no hino aho ahunitse ategereje ko agatsiko kazava ku butegetsi ba nyirayo bakayasanga aho bagiye bayahunika mu bihugu by'Abarabu mu bihugu bya Afrika by'abadiktateri ndetse no muri imwe mu bihugu by'i Burayi bakorana nabo mu ngegera zimwe nabo bakorana nazo ubwo rero tukaba twizera neza ko banyarwanda kazi ibyo tuvuga hangaha muri tubavumbure bibafasha gukurikirana agatsiko
Gorero turaza kubiganiraho uburyo waduhaye makuru twigeze kubiganiraho ariko buryo ngo biryo habisubiwemo abatari bana byumvise mwongere mu byumve ko kanyarwuya ari we mu se wabo anko wa kaboneka Francis akaba yarahuye n'uruva gusenya ibyo bikaba byaravuye ku magambo akomeye cyane yabwiye ibingira ubwo ibingira yazaga kubirukana mu bikuyu cyangwa se mu bisambu by'ibisigara leta yari yarasize hariya I Bugesera leta ya Habyarimana yari yarasigiye abaturage ibabwira iti mujye mwiragirira mu gihe amapfa yateye muzana inka zize zahuke zirishe kandi siho gusa mu Rwanda hari udusozi twinshi twa leta abaturage bajyaga kuragiraho amatungo yabo bari bafite inka abahutu n'abatutsi mutazajya muvuga mubeshya ngo bari batunze ngo nabahutu ngo nabatutsi n'abahutu bari bafite inka ndabazi nyinshi ndetse zirutaniza abahutsi abitwaga abatutsi n'abitwaga abahutu kuko tusige tuvuga abahutu n'abatutsi mu mpitagihe mu nzagihe ntabwo ibyo bigomba kuzagaruka mu nzagihe tuzaba turi abanyarwanda tuzaba turi abantu tuzaba turi abana b'u Rwanda twese nta numwe atari ibyo kubeshya kandi nk'ibi bya FPL n'ibi ngibi bya bamwe birwa bavuga ngo bazashyira inyabutatu nyarwanda nta nyabutatu nyarwanda izabaho hazabaho abanyarwanda Eka nshimire gatoya mukabunani nubwo ari igisambo cyakibye proje ya ntaganda ariko hari ibintu byiza yavuze ati mu mategeko yatugengaga twari twashyizemo ngo ko tuzabumbira hamwe ngo inyabutatu cyo kora barabihindura noneho bashyiraho kuba zabumbira hamwe abanyarwanda bose ibyo ni byiza kubitekereza gutyo ni byiza nubwo nzi ko umushinga arimo gukora atarubwe atagira umva ugira gutyo ngire ngo muhaye credit mukabunani nzi ko umushinga arimo gukora atarubwe yarawushimusa ushimuta ntaganda nabagenzi be ntaganda arafungwa mukabunani ahita yoboka FPL PS mbera kuri azijyana muri FPL ibyo rero byarimo gusubira mu by'amategeko n'ibindi nibye ku giti cye nabo bakorana ariko byonyine gukora miryo jambo mu gihe wenda ntaganda zabasubiranye icyaka ry'ibintu byahindutse nabo bakorana ndumva ari igitekerezo cyiza cyo kubumbira hamwe abanyarwanda kurenza kuvuga ngo inyabutatu yihe kandi noneho ugasanga niyo nyabutatu uvuga hayo nta niyo ufite nta niyo ubumba ahubwo uri ubumba wowe ubwawe nabyo FPL yakomeje kugibeshya abantu bizabumba ngo abantu bw'inyabutatu yihe se iyihe yee ubwo rero twikomereze ibyo ntabwo ari byo byanzinduye uyu munsi ntabwo ari cyo kiganiro nitubavumbure uyu munsi turaza rero kubigarukaho ibyo byakaboneka hanyuma rero turaza kugaruka mu gihugu cya Finland aho dushobora kuza kubagezaho noneho amwe mu mazina cyangwa se yose yabagize ya komite ya foto twigeze kubabwira ariko nk'uko nabibabwiye nkitangira ntabwo twebwe tujya gusoma makuru yo ku gihe ngo ubuyobozi bwatowe ngo bwa komite yabacetse ku icumu ngo hariya oya tujya gushaka icyihishe inyuma kuki ambasaderi yagiyeyo akajya gutorisha izo komite n'ibindi kuki byagenze bariya bagiyemo bate batowe bate byagenze bite ibyo byose nibuze FPL kabuze uko ikora ubu ugomba kubikurikirana ukabimenya bitabaye ibyo ngibyo ibintu byose umuntu abibona bihita nka ya nkingi ya mbona bihita ukagira ngo nta tekinike iriyo abarimo za tekinike nyinshi izo za tekinike nyinshi nizo twavumbuye mu Bwongereza none abo mu Bwongereza ubu ikintu basigaye birirwa bakora no kwirirwa bazenguruka batuka Jean Paul Ntagara ngo ni ibintu byinshi wenda bimwe turaza no kuba tubirebaho gatoya ibyo byabo bantu tunabashakisha tunabamenye dore ko twamenya amanimero yabo tuze kumenya ariko mu abo bantu ubundi ni bande kugira ngo tutazajya dukomeza kuvuga gusa umuntu akagenda akicara ngo mu Bwongereza ati Jean Paul ni umujenosideri kuko wenda navuze ibibazo byo muri ambasade cyangwa navuze ibibazo by'intore cyangwa si ibibazo by'abari muri opposition ariko babishya ari abiskoro yego rero turaza kubigarukaho hanyuma tuze gusozera nanone kuri bwa butumwa
tuba twageneye nk'uko bagenzi bacu babinsabye hano ku ikamba akavuga bati tubavumbure nyaboneka dutangirira ikibazo cyo kuvumbura irengero rya Beni Rutabana kuri uyu wa mbere rero turaza kongera gucishamo ubutumwa bwa Beni abakunzi ba Beni barimo bashakisha barimo bakora uko bashoboye kugira ngo kumenye irengero rya Beni Rutabana yaba muzima tubimenye yaba yarapfuye tubimenye tumushyingure twihanagure cyangwa se tumukuri yari tumuzane ibyo bintu ni bibiri nta cya gatatu cyo kuvuga ngo ni muceceke ngo kugira ngo bataza ayo mayeri twarayamenye ducecetse imyaka itatu w'umuntu yaracecetse ubwo umwana w'imyaka itatu baravuga aragenda umwarangiza ngo abantu bacicike imyaka itatu ngo ine itanu ngo harigenga buriya ngo bazamurekura turishimye mayiri ntabwo tuyashoboye ntabwo manyanga tuzayayemera ibyo bintu tugomba kubishyira ku mugaragaro mukatubwira mutubwirerega nuwe turishimye niba utaravuye muri Amerika ngo ugende ujye kumugurisha tubwirire uko byagenze apana ibyo kugenda ngo urindagize abantu ngo ariko abantu bo muri RNC ngo nabo ngo baratangaje ngo umuntu abure ngo batangire batekereze kumwirukana ugahita usimbura kugira ku byo kumwirukana ariko ibyo kubura kwe ntubivugeho tubwire ibura rye uko byagenze ibyo mwavuganaga ageze hariya n'ibiki ibyo yakubwiye n'ibyo yahagurutse afite iyihe gahunda nzi ko mwakoranye amanama inshuro nyinshi nzi ko wari umuntu wa mbere w'ibanze Beni yizeraga yabwiraga gahunda ze zose amanama mwakoranye gahunda zose mwavuganye ibyinshi narabimenye rero tubwire reka amagambo naje muri Amerika umbwira ngo urazabitubwira ntacyo watubwiye urasinzira gusa mu nama urabeshya usinziriye bati Beni rihe nawe ugakubita umugono ariko turashimye wowe bizagenda biti byawe uraza kubikurikirana utubwire aho Beni ari humura ntacyo tuzagutwara ariko turashaka kumenya aho Beni ari aha tuzakujyana mu nkiko humura tubwire ntacyo bitwaye wenda ureba umwe wongorera mu ibanga apana ariko biri urimo gukora muri iyi minsi tugiye kuvuga apana biri urimo gukora ubu babonwa n'uhagaze uko kububa kwawe bitugeraho ibyo urimo gukora muri iyi minsi ntabwo tubyemeye turashaka ko ugira ubwira niyo waba mu muryango kabiziza k'ikibazo gihari bakaza bakabwira abanyarwanda ko wababwiye aho Beni ari nabo bakabyirengera bakatubwira bati ikibazo cya Beni tuza aho ari yarapfuye se cyangwa afungiye aha naho ko n'ibintu ni bibiri ni bide ntabwo umuntu yarigise nta bwato bwagengwagwe mu nyanja ahantu abantu badushaka gushakisha umurambo ngo babubone ibintu ni bide bibiri swat yarapfuye ashyinguye aho abamwishe nabo swat arahari afungiye aha abamufungishije nabo si bibiri si ibintu bibiri ariko ibintu byo kuducangacanganya ngo ukubita aha umwe akubita aha condo avuga ati turayishimye ati ni condo niyo nshuti ati ni uyu Beatrice ati ni uyu Kayumba ati ni uyu turayishimye ati ni uyu nta mushobora ati ni uyu wundi ati ni uyu hanyuma mu mwanya nk'uwo guhumbya nyuma y'imyaka ibiri tukongera tukabona ngo wa mwongeye mwakoze asosiyasiyo Beni bigenze bite mu murigitishirijemo rero hanyuma tubyemere birangirira aho ngaho pini kwisha maneno amagambo arangira ngo akamaro katubavumbure nako ni ugufighting abantu nk'abo ngabo ingegera abantu babesikoro abantu babesikoro musigaye mufata abantu babakomurede abantu bakomeye mu rugamba rwo guhangana na FPR mukabarigitisha akarigita burundu bagahera nuko ntabarwarinda n'aba kadogo bankuba na nuko nta makuru yabo mfite numvishe bavuga gusa ngo baburiye Tanzania bari muri diru za Kayumba n'ibindi bitewe n'uyu muhungu uyu nguyu uri hano muri Amerika wicishije na rwa bukamba ayo makuru ndayafite ariko ntabwo nyashyikira neza ariko ya Beni yo ntacyo wambeshya nari nyicariyeho neza ntacyo wambeshya Beni yabuze mbizi uko yagiye asezeye abo yagiye avugana nabo amanama yakoze bwa mbere yo kugenda nibigira ibintu by'imikino ngo mubigira ibintu byoroshye mubigira akantu k'akana
ntabwo umuntu nka Rutabana ashobora kugenda ngo abure kuri. Ese ubwo ko Rutabana abuze muzi Rutabana babanye nabo bo yagiriye neza bagize mu gaceceka, umunsi mwebwe mwabuze muzavuganirwa nande? Kandi ko ruriya abandi rutabibagiwe, muracecetse mubyumyeho mwese, mubihurijemo mubihwanyirijemo, hanyuma birarangiye. Tureshe icyo dushaka uzaze tuguhata ibibazo. Naye ibyo byo kujya kwivugisha ngo urajya kuri radiyo ukivugisha wenyine, ukarya indimi, ukanyungutura ururimi, ugafunga kamera uti ndarangije, uzaze tuguhata ibibazo, utubwire hari byinshi tuzi. Itariki niyi warura uri kumwe na Ben, itariki niyi Ben yagusabye kujyana na Kayumba muri Afrika y'Epfo, ntiwajyayo, aragenda avuga ibi urabimenya barabikubwira. Ibyo bintu byose mwamuhererekanyaga wowe na Kayumba nabo mukorana n'abandi bose bariya, mugomba kuzatubwira aho Ben yagiye. Rutayomba mwese muzatubwire n'abahigiro. Higiro wagiye gukavaringa Buganda akakomeza azenguruka abeshya abantu kugira ngo ibintu biceceke birangire, azaza tubwire Robert Higiro Major. Ahundi weje ubundi wari urimo kubeshya abantu yirwa azenguruka ngo ari muri opposition ngo arimo kurwanya Kagame, ari hiyo yagiye umutakivuga mwagiye mwajyanye na Ben byagenze bitera. Barya abantu bose baryo baryo basirikare bose bagiye hehe? Barya bandira Rutayomba bo ngabo sinajyaga numva bakora ibiganiro bahigiro amicombero, barya abamajoro bose, barya abakoroneri bose. Ntuza uburyo bari warahagurutse kuvuga ngo iby'urupfu rwa Rwigema Mubanza ari byo gupende ari byo yasorejeho, arya bagiye ubu haje version ya Patrick Benerugaba n'abandi umwe Rusagara na Ntuza. Izo Ntuza zose izo Nkotanyi zose nizo zaje, irya version ya mbere yagiye gusa urugamba rarurangije ra utubimenye. Niba se mwararaniranywe na Kayumba mukamubona bidashoboka, mumumva byararangiriye aho? Kayumba muracyategereje ko hari icyo akora? Murashaka gutaha namwe cyangwa mwariye amakotanyi? Tubwire rega, urugamba turimwo ni urugamba rukomeye bavandimwe, ni urugamba rutoroshye, urugamba rwo gukangura aba bene wacu tubakubita umunyafu kugira ngo kabuno kugira ngo bahungire bisubizemo akanyabugabo, no guhangana na mukotanyi uri hariya ni ibintu bitoroshye. Ugira gutya ukareba ku ruhande ukabura buze, kandi ukaburishwa n'umuntu utakekaga. Niba ari umuntu Ben atakekaga, hari abantu bavuga bati Ben yabaye naifu, bati ni kwa kundi Ben atajya yumva, ati nawe burya ni umuntu wari ufite cyane ikintu cy'urukundo, ati abantu baramubwiye ko ibintu arimwo bazamugambanira bazabyo, ariko utugambo twaturayishinyuriye niya mureba yagukuba kubyo. Nubwo waburi afite amagambo umwe wa Kongomani kugira ngo uzamuveho, ntago Ben yari kuzaparabutswe, ko amubwira ibintu akabijyana integraroma kwa Kayumba. Ntago ushaka guceza abami babiri, Ben yakoranye na Turishimye kandi Turishimye agikorana na Kayumba. C'est des choses différentes, ibintu bibiri bitandukanye. Urumva rero ibyo ni byo abantu babwiraga Ben. Ben nakatari gusohoka, mbona numva mbwira ko ari mu rugamba, ko numva mbona nyizeza, ko mbona yanyiyegereje, ko mbona hari amakuru ampa afite akamaro. Ariko mwibuke neza abantu bakorana na Kigali uko bigenda, nkomeza kubivuga hano kuri radiyo Ikamba, uzabyumva azabyumve cyangwa azabiriki, bagira gutya bakaguha amakuru ari reyeri afatika, ayo makuru ukahita wumva ko wa muntu muri kumwe muri gukorana ari byo koko. Ukamuzana ukamubwira, akaza akakubwira ibintu, ukamutuma n'ibintu akaza akabikuzanira mu Rwanda, byiza makuru meza rwose.
ubwo ukagira ngo wa muntu kumbe wa muntu ari kubihabwa na demai kandi bakemera ko abivuga bakamuha ibintu rwose na utatekereza ko uwo muntu yabona ariko ukabona arabizanye ngibyo byishe karigeya kirisisi yaramutumaga amakuru mu Rwanda ko bari basanzwe bakorana na gikora muri external akayazana akamuzanira amakuru bamukubise bamupfunze kumbe yahawe n'inkotanyi akaza akayakarije karije arizera ati ati mbonye karije amutuma abantu ati mugende mu ncakire ndi nkunga runaka na yanagiye kwakira amafaranga ha amurangiriza muri hoteli nguko Kayumba yicishije uriya rwa bukamba wamagana mutumyeho uyu Patrick kagena mbeshya mubeshya bishya naho ari gukorana na munyuza nibanga munyuza niwe wamwice munasha amasasu abiri mu mutwe arangiza mukatubeshya beshya mukatubeshya amakuru abari ahangaha abari amakuru yo kwizerwa kandi abari amakuru y'ibintu bimwe biba byarabaye mubibona ibindi bikaba biri mu nzira yo kuba ariko abantu mwavuniye ibiti mu matwi ntimushaka kumva turababwira buri musano ku ikamu tukabwira tuti inkotanyi zifite amayeri menshi cyane baraguhamagara bakakurindagiza bakakunyuze kandi utuntu dutoya wowe udatekereza udakeka nk'ubu hari igihe utukwa n'abantu ukibwira ngo n'abantu ba Kigali ngo ni intore zirimo kugutuka kandi ubutukwa n'abantu muri kumwe ahantu mwegeranye niba mufatanyije mu ishyaka niba mugize gute akagenda akajya kuri social media agahindura izina agahindura account agahita gutuka ibitutsi agahita kubwira ko ntacyo ushoboye mbese akaguca intege kandi murimo gukorana yari iki amakotanyi umuntu akaza akakureba akakwita demai akakwita FPR akakwita inyenza akakwita ibiki byose kandi ari we kandi wenda avuga n'urukiga cyangwa avuga urunyenduga ariko wajya kumwumvuka mwumva mu nkotanyi ejo mu gitondo kandi ari we wari urimo kuvuga ati inyenzi gamwa none abantu babyumva bati kuko iyi ni inyenzi kandi huko inyenzi nkuru niyo gamwa niyo nguyu urwikekwe rero rwo rugomba kubaho kandi rwaranahanuwe ko hazabaho urwikekwe ndetse n'umwana atazizera nyina na nyina ntiyizera umwana mugabo ntazizera umugore mu marembera ya FPR ibyo ni ibintu byahano kubera iki FPR ubundi itunzwe n'icyo kintu bita igihuha gihutera bakijugunya mu bantu noneho bagakontrola information bakamenya ngo bimeze gutya na gutya na gutya na gutya bashobora kukubwira bati bashobora kwizera kwiza igihe umuntu akaza avuga ati hari abarimo kwica abantu barimo guhiga kandi abantu bameze gutya ibyo bintu bihita bikwirakwira ahantu hose bihita bikwirakwira ahantu hose kandi bakagufata bakakwambika isura mbi bakakwambika umwanda ngayo nguko ubwo rero iyo niyo nkuru turi busorezeho ya Ben Rutabana aho nyine ribu bongere kureba amakuru ku makuru y'abavandimwe bahagurukiye gukurikirana ikibazo cya Beni bavuze ko buri cyumweru bazajya bazana amakuru mashya yaba aturutse hafi aho aturutse mu muryango wa Beni aturutse hehe n'abantu bari hafi aho ngaho bakurikirana ikibazo cya Beni kandi noneho ntabwo bizahagarara bya bindi by'inkotanyi nazo n'abantu bo muri opposition bagiye kuzakora nk'inkotanyi ngo tuzajya twica umuntu ngo basakuze ibyumweru bibiri hanyuma birangire nawe muri opposition rero bizi imitwe nk'iyo cyangwa bakora usanga ari inkotanyi bakora kimwe n'inkotanyi bazajya bakora amanyanga ibyumweru bibiri tubamagane birangire kandi ikindi bakoze association yo kutavana namo nk'iriya mubona yaba bakambanda iriya ni association yo kutavana namo kuko ntaguzigera wumva Kambanda avuga ibibi bya Gasana nta nubwo Gasana uzigera wumva avuga ibibi bya Tureshimye ntazigera avuga ibibi bya Chondo kandi bihari kandi imbere byari bihari de ntago bazigera banatubwira ko bumvikanye tubwe bati zibye kubabona hariya kuri show bizi kuri wambonye twifotozanyije ariko ntago baratubwira eske mwarumvikanye nyine mwarumvikanye ibibazo mwari mufitanye bimwe bireba n'abandi byo byagenze bite
Vidami ibyo nibyo twapfuye na turashimye uko yarahagurutse afata abantu aragenda tumaze kwirukanwa muri arenise kandi nawe ari suruse yo mu batumye twirukanwa atangira guca inyuma akajya kujya kongera gushaka kudusinyisha muri arenise kuducengeza muri arenise nka biriya bakoze ejo bundi bakajyana Tabita bakajyana n'abandi mbazi ingorane Chondo yaduteje bakajya gukorana nawe kuriya turashimye yabigenje ni nako abigenje icyo gihe ndamugana ariko ntago bikunda hari ibyago aba bantu baduteje bitari byarangira hari nibyo bateje abandi dufatanyije ntago twari twenyine none si turasubira hariya bigende bite nchimira umuvandimwe wampaye amakuru ntago nari mbizi ni nkuko nguko ni kurya imana ifasha abantu ikababwira ibintu kambwatifikada ntago ubizi se ko barimo gushaka gukora uburyo mwasubira muri arene ariko umva ibyo bintu bimaze imyaka igera kuri ibiri kuva icyo gihe barimo bastraguringa nuko abavuye muri arene se bayisubiza basubiramo ariko kunge nari namaze kugenda kera ntanagifitanye connection nabo ntago bashoboraga kongera kungarura muri rinye zabo ariko nk'abantu nk'abantu nk'aba Tabita abantu nk'aba bariya ba Benoit Muhoza abantu nk'aba Maximilien na madame we n'abandi bariya ni abantu barenganijwe na arenise twese turi kumwe ariko baza kugira gute baza gusubizwamo nabo ntikiriza ko mu buryo basubiyemo batabizi cyangwa barabyumva gutyo babona bagiye bakabona bavuyemo bakabona bagiye bakabona bavuyemo kuko ntago wambwira ko Tabita yasubira gukorana na Chondo Chondo wihakanye Beni Rutabana ku mama y'ihango ati gye uyu muntu ntago muzi sinzi nibyo yagiye gukora sinzi n'icyamuhagurukije nta nubwo twari tuzi aho yagiye come on ntago mwari muza ko yagiye yaraje muri Amerika akabasuhuza wowe n'aba Minani ba Corneille Minani nabande mwese n'abahakizimana bavuye Canada n'abana agasake n'abandi akabaje n'abaturayishimye n'abandi akabagezaho umushinga we wose ikintu ibintu byose bigiye kugenda mwarangiza mukamuhobera muti uri umuntu w'umugabo uradutetruye arenise yaridu naze buguni ngiye bamudasira bafatwaga ntibyaciriye aho mwabikojeje Kayumba akaba yarabavuze umwe hanyuma finaloma byagenze bitese mwese mutangira kumutererana buri wese amutererana buri wese acanga ngo simbizi ngo sinzi ibyagiyemo none mwiyungiye kubamara nshime Sankara avuze ati biyungira kutumara rwose nzababaza ubwoko bwanjye mwishe sababuza kubera umushumba ibyo ni indirimbo ya Thomas Harimana Thomas Sankara alias Sankara ubara ndumva rero reka noneho ninjire mu madosiye donc madosiye y'uyu munsi aribanda kuri ibyo bintu bitatu reka ndebe uyu nguyu aravuga ngo nkubana bamufatiye Uganda bamujyana mu Rwanda bamunyujije ahitwa Mutukura bamwinjiza Tanzania no mu Rwanda ngoba Patrick Benerugaba kuki utamutubariza bariya abantu yicinya mirambo akabahamba kwa Simbizi none umuryango wa Simbizi ukabufunze ari byo uzira tuzabigaruka ndashaka kuzatrasa parikuru ya Patrick Benerugaba cimira n'abantu baherutse kumumuha makuru dore ko ari n'uyu wacu hariya nubwo abantu birirwa bamvuza induru bya bikona birirwa bikonoza ngo basha Paula ngo ntajya avuga ngo be nabo ngo yirirwa avuga ubusa Patrick n'uwo hari wacu simwe n'uwacu ariko n'uwo hariya hakurya za butamwa ariko mu rugarama ni urebye ni nko muri famiye kuko n'abantu twegeranye rero abantu bagufiteho amakuru bose ndabasabye muzayanyuhiriza ko Patrick afite amakuru maremare bene ruga Patrick uyu nguyu afite amakuru maremare afite inzira ndende uko yakoreshejwe na Demai agakoreshwa n'abamunyuza agakoreshwa n'abandi ko yisha abantu nawe akagenda akabatabika ahantu mu rugo none abanyiri urugo basimbizi bakaba barimo kubibazwa ibyo byose
gigomba kujya ahagaragara abantu bakabyamagirira. Ubwo rero RN ikora iraza ikamufatika mubikaho abantu bakavuga we bakavuga ariko bigasa nkaho ntacyo bitewe n'iki ikora nka FPR. FPR nayo ifata abicanyi bamaze abantu ikabashyira muri FPR abantu bakavuga urwanga rukabarenga igececeka nkamera nkaho itaba mu Rwanda cyangwa ari nk'ishyaka ryo mu Budage cyangwa mu Bwongereza batumva ururimi batumva ibyo abantu barimo kuvuga. Murumva ikibazo dufite bo bakora bose bakora kimwe bose bakora kimwe akora kimwe rwose ngo rero tekereza ko abantu bafite aho amakuru y'uyukuru uyu musore cyangwa uyu mugabo azayatugezeho tubwire ibye ariko nawe azisobanura ezo ubundi kuki abantu nk'aba baba bahari barageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakaba batavuga ni iki kibazo niba bakurenganya nkanjye wambekeye ndivugira nkavuga nta murambekera murambeshyira ngo nabaye ibi n'ibi murambeshyira ngo n'ibyibi murambeshyira ngo nishaba ngo murambeshyira ngo nageze ndivugira ku imirongo ya radiyo ihari itahukarira hari Serije arahari Patrick kuki utaza ngo uvuge uti ibyo bintu murambeshye kino dimo konsa ni ukuvuga ngo niba utavuze ibyo bakuvugaho ni ukuri rero kuvumbura abantu b'intera hamwe n'abicanyi ba FPR ntabwo ari bibi. Ikibi ni uko wabeshyera umuntu ariko kandi haba hari dirishya rigifunguye ko wa muntu aza akanyomoza ibyo abantu bamuvuzeho. Niyo mpamvu duhora tuvuga tubwira n'aba baturayishimye n'aba batabita n'abandi tukavuga ati nimuze ariko nimuze twicare ku meza utubwire ikibazo. Niba hari uwakubeshyeye ubivuge ntujye guca ku yindi radiyo hirya ngo ujye gutukana radiyo yakuvuze buryo ufite uburenganzira bwo kuyandikira ukayibwira uti tubwire mumpe umwanya nze mbasobanurire ibyo mwamvuze burya nabo niba ari abantu bakora kinyamwuga bategetswe nta nubwo ari kuvuga ngo barasabwa bategetswe kuguha umwanya ukaza ukavuga kuko nta mpamvu yo kuza ngo uvuge umuntu muvuge nurangiza umunige umunige urufuzi ruze umubuze kwisobanura. Hano twagiye dutanga duha abantu umwanya wo kuvuga no kwisobanura. Hari amadosiye menshi y'abantu twagiye duhura hari n'abazaga barakaye bakadutuka okay nta kibazo ariko kuza umuntu akisobanura abanyarwanda burya baba bafite icyo batahanye kandi n'icyo dushaka. Uru rugamba tugomba kurugendanamo nk'abasope umwaka cahanda agacaha tugatara amakuru tukayakusanya tukayegeranya kugira ngo adufashe guhangana n'agatsiko. Ayo makuru tutayabona tuzajya dupfa nk'udushwiriye kamwe bakanigiririya kandi bakarogeririya ugende mu Rwanda bagukubita uburozi bumwe bw'ubutaraza cyangwa bukugira ikimuga uzi ugaruke wicare muri Europe ngo nawe wageze za Burayi ugaruke uri ikimuga aho twaburiye ntimubazi dore mu Bubiligi haryamya batatu ingogo eshatu tuzibwira tuti nyamuneka wowe dore ubitse ibintu wavuze kuri FPR wimanuka ngo ujye hariya ntamanutse ngo njye kuri aeroporo sha nange bambone kumanutse banzanira uturabo umuryango wanjye untwaze isa ivarizi ntabwo naba ndi umuntu ntabwo naba narageze i Burayi. Ibyo bifite ikiguzi kuri FPR nayo irabizi nyine kuza kurira umungara ubundi niko bavuga mu bajene b'iki gihe ngo ni ukurya umungara kuza kurira umungara hari i Kanombe nayo irahagutegera nyine nayo irahagutegera kandi ntabwo ushobora kuvuga ngo uzajyeyo wirinde aho ujya hose baba bahari muri za hoteli muzi ko bamanitseho za kamera hirya no hino munsi y'ibitanda mu tubata ahantu utazi mu matara cyangwa muri hoteli karyama mu cyumba uzi ko wisanzuye kumbi mu itara hejuru hamanitsemo kamera zose bahose bazi kwiyemera nta makuru dufite mutabizi wenda uragiye ba bagabo nyine b'abashurashuzi uzanye umugore mu cyumba pya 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 ro mu gitondo bakakwereka amafoto bizagenda bite ubwo batangira kugukoresha yatega kuvuga ati bwirize
ibwiriza cyo tukubwira gikora rwose rwose mwuka byaramwe babyeyi shefu utatangira kubita ba shefu n'abami n'ibiki byose kubera ko baragufite baragufite wa bantu bakibwira ngo hanga ubwo ngo yijya ubukanye ubwo nyine ugende hari ibyo zatukubwira ugikore ugaruke tugwa amakuru utanga amafaranga niba ufite amafaranga ukayatanga bakayakumaraho ngibyi bya FPR ugu serive ntago ubuzuwari ntuzi niba ari muri babakobwa bamwe b'intoranwa bamwe bakoze training bamwe mujya mubona bamanika kaguba kagatera nkiri akaba yakagukubita mu mutwe kabirinduka nkiri abo ngabaza yambaye yambaye neza n'inyinya nziza n'akajipo kagera ukagira ngo ni umwana w'umuseriveri wavuye mu ishuri n'ibyubahiro byinshi tubaza Imana iriki bina akademi kashiriri tubaza Imana iriki ibyurya mwaho waheri munsi byari none icyo niyo mpamvu magani yabyitegereje mu ndoro muri ya viziyo y'abantu bagira ibonekerwa iyerekwa rya ibintu bizaba akavuga ngo abantu bazaba bafite urwikekwe ku buryo n'umugabo ajya kurya ibiryo umugore yamutekeye akabanza kubitekerezaho kabiri ntabwo ataryo sintorera kandi ari umugore wawe wakugaburiye none umukozi wo mu rugo rero byibaza naho tugeze kwako ntuzu wa FPR yazanyuruzi kandi ikindi cya kabiri nuko nta wujye umenya uwagize icyapfa na FPR nukuri ushobora kuba wagiye muri tagisi imwe wenda n'umuntu ufitanye ibibazo beef na FPR ukabizira mushobora kuba mwadikanyije imirimo mushobora kuba mwahuriye mu kabari mugasangira mugaciringa muri aba kope mukaganira ibintu byinshi binasanzwe ukabize mushobora kuba mufana ikipe imwe kubera ko muhuriye muri iyo kipe n'umuntu FPR idashaka ukabize ese ntabwo muzi abantu bagiye mu kabari umwe yiyumvira aragitaha ukayayifungura abandi bakumva bose bakabizira dufite ikibazo mu Rwanda gikomeye abantu bashobora gutekerezaho ibintu bya FPR abantu babifata mininimbwe ni ntabwo ari ibintu byoroshye n'ibi ngibi rero mubona birimo kwamagira hirya no hino mbere yo kugira ngo wizere ko ibintu byakozwe neza banza urebe abantu baba babirimo urebe background yabo ariko urebe niba ari n'abantu access abantu ushaka kugeraho ako kanya ukababaza ibibazo ukabisanzuraho nk'umunyarwanda akuzi kujya kuvuga hari abakungu namuse numva kuri jene nabanje kubumva ariko asigaba ubanywerereje ariko nza kubumva noneho no kuri jene ya Mukanyiko Mutabazi ahoze mbabwira ba bahungu rwose bavuga urukiga rwuzuye kandi ntugire ngo uvuge urukiga ni ugustigmatiza abantu ururimi abantu bavuga cyangwa umwe nuko tuba twumva icyo bavuga umuntu akakubwira ati muyoboke kamba ati ni muyoboke kamba nda atariko ati muramenye ati Kayumba ntabwo mugomba kumwizera ati Kayumba sibura wamwizera me ati ati harimo n'inyenzi ati nyine harimo n'inyenzi nese muvani kambandura muyoboka akubwiye ko afite organization yakorera amafuta bakorana nabo harimo nabo banuzi none bya bindi by'abantu abanyarwanda bamenyereye kwiruka inyuma y'umuntu ngo kuko bumvishijemo kambanda wenda avuga rukiga rwa hariya Bugande bati kambanda buriya ni uwacu tugomba kumuyoboka hanyuma ariko abandi ntimubizere rero ukibaza uwo muntu ibintu arimo kuvuga uyu muntu kandi ubwo nawe ngo yabaye umunyapolitiki yagiye kuri social media yagiye kwigisha abandi ibyo bagomba gukora muri politiki kuko niba ufashe disikuru ukifata amajwi ukabwira abantu ngo ndababwiye ngo muyoboke kanaka attention uba wishyize mu rundi rwego soit tutarimo wiyitirira cyangwa utazi ibyo urimo cyangwa se uri umusharira turimo gukinakina kuko iyo utangiye kubwira abantu ngo nibayoboke kanaka ububaye mobilizateri w'icyo kintu ubutangiye kurokiritira icyo kintu ni ukuvuga ngo double we waracyemeye uzi ibyacyo n'uwakubaza inyungu kimufitiye wowe ukimuyoboramo
ntabwo ari bya bindi ariko abantu babonaga umuntu ahetse umuhoro birukanka nabo n'ufite hafi akawuyora hafi aho akakwiruka inyuma ntuzi yagiye ibyo bintu byo kubwira abantu ngo niba mwabona aho abantu bari gutanga ibitenge cyangwa batanga imipira njya narajyaga mbibona mu FPR ikazi ikajya nko kuri tapi ruje igafungura ibaro y'imipira FPR buri muntu wese uvuye ku isoko inyamirambo uvuye muri stade bakinaga kuri tapi ruje ni mumpa umupira ni mumpa t-shirt yambaye ibirango bya FPR ukajya kubona ukabona umuntu ari guhinga ahingana umupira bamuhaye ikigege ntazi impamvu wambaye ntazi ikintu kubera ko ari umupira wamuhereye ubuntu abanyafurika dufite ikibazo kubera ko umupira yaboneye ubuntu agatangira kuwukorana agatangira kujya gute ukarinda umucukiraho ukiriho n'ibirango bya FPR wibuke mesaje bari barimo gutanga uri kwamamaza ikintu wenda utanemera wenda uri no murindi ishyaka ibintu bikomeye rero tugomba kugenzura kandi tugomba guhora duhugurana nta n'umuntu ndetse ntimuzagire ngo hari umuntu ujye umetiriza ibi bintu bya FPR nawe abantu bagomba guhora bahugurana kandi abantu bagahora birinda Musa Faziri niwe bigeze kubaza ikibazo akiri ministre w'umutekano mu Rwanda ndabyibuka nari nkiri mu Rwanda amaze ati Musa Faziri bimeze bite ko abacitse ku icumi barimo kwicwa cyane ubwo kandi mwibuka baba babica bari bo inkotanyi nimugire ngo ni interahamwe nta nterahamwe yajya kwica umuntu mu Rwanda ariko ntibazababike no kwiba ikigori mu murimo wacitse ku icumu yawugeramo se aba kuri buri ntuza hari ba maneko ba bandi barara bumviriza inyuma y'ingo hari umusirikare kuri buri poto mu mujyi no mu byaro hari abapolisi hari inkera gutabara hari abarari rondi mibi barya bihishe mu bigunda ngo bategereza hanyuma noneho abantu bagatera mu rugo bakagenda bakica abantu bakabicirayo bakica inka bakicike bakagenda hakabura n'umufata ibyo ngibyo bajye babibeshya abandi tuzi ukuntu abatekinisiye bakora okay ibyo karagaciye ariko noneho Musa Faziri yarababajije baramubajije arababwira ati no ariko rero namwe mujye mwimenya nyine menye ko babica ntibigera nimugoroba butahe kare Musa Faziri bari bamwishe ngo rero ngo kuko ngo wacitse ku icumu ngo murashaka kujya mumuheza mu rugo ngo mungo yo gutaha ngo nonese murangira ngo abigenza ese niba mugenda bakabategera mu nzira bakabica cye numvaga avuze ukuri ahubwo ati ni mwimenye wowe uzi kuko ni muziko baguhiga wirindira umutekano ubundi mu yandi magambo nicyo agomba kubabwira ariko arabitinya yabwira ati mugume mu rugo rube mu rugo nyine nibigera saa kumi n'ebyiri ntusohoke niko yababwiye nuko abantu bararakara cyane ngo arashaka kubavangura ngo akabasiga mu rugo bonyine ngo abandi bagiye n'ibindi byinshi nyine kubera ko n'imitwarire igishyushye kirya gihe ariko ubundi icyo bavugaga ko ari ukuri ni kimwe rero n'ibyacu twimenye menya abo turi bo tumenya abo tugendana nabo ese niba FPR yarafashe gahunda ikavuta abantu babaga mu Rwanda ntabwo ari abantu bo kuba mu Rwanda nta bantu bo gukoresha ni abacakara bo gukoresha ikabikora gutyo ikabishyira muri plani yabyo urabizi uri umunyarwanda warutuye muri rwa Rwanda uzi ibintu ukuntu byagiye bikurikirana ukuntu FPR yaje igasenya amazu ikica abantu ikakuraho ururimi rw'igifaransa twizemo igafunga ababyeyi bacu abandi ikabica ikagurisha udusambu twari dusigaranye ikadukatamo ibibanza n'imidugudu n'ibiki byose twahinga igasarura ikaduca imisoro n'imisanzu idashira akantu kose ukoze ubundi bagakuraho amatagisi bagakuraho za moto bagakuraho imiyenzi bagakuraho ibintu byose ugasigara uhagaze uri hagati kakokowe kashize ibyo bintu urabizi warangiza mu minota mike nkabona ubufatanya agatoki ku kandi na FPR bimurakururukana nayo none se ubu kugira ngo bizagende bite binagoye muri iki gihe gikomeye nk'iki ngiki cyo kutamenya uwo muhanganye nawe uhanganye nande ntabwo uhanganye n'umuntu nta nubwo uhanganye n'umututsi reka ntabwo uhanganye n'umutwe ikibazo gikomeye cyane ni uko mu mutwe w'abanyarwanda intambara yabo barwanamo barwana n'umwanzi batazi
barwana n'umuyaga bararwana n'abatutsi ntabo ntawe kandi asangira n'abagendana nabo ibintu bisekeje cyane wowe uruho uravuga urasaba serivisi uraganira nabo batutsi ariko ngo uri kurwana ngo abatutsi bari baratumaze kandi ugendana nabo buri munsi ngaba utungo ngo rikada abahutuse kugendana nabo buri munsi urarwana nabo hehe ntabwo ari bo urwana nabo ngo barashaka kongera kutumara reka igishaka kongera kukumara kiraho kiri ashaka kongera kukumara se gute irwane kwirwanaho rero nta kundi nuko abanyarwanda agaruka ku isoko akagaruka ku isoko abantu bose bakeneye amahoro barashakisha amahoro ariko uburyo bayashakamo nibwo butandukanye kuzamenya rero ushakisha amahoro by'ukuri nibyo bigoranye kugira ngo rero ubone amahoro y'ukuri uko ugomba guhaguruka ukamenya gufunguka mu mutwe ugatekereza nicyo tuba tubereye hano kugira ngo dukore kuri serivo z'abantu ku bwonko bw'abantu babashe gutekereza umuntu abashe gutekereza atari ko ibintu Jean Paul arimo kuvuga nyamara harimo injyana cyangwa nta kigenda aya nta kigenda biba bintu nta kigenda ariko ukaba ufite impamvu bivuga ko nta kigenda ko ngiye yumva ndimo kuvuga ibintu hano mba mvuga ibintu wenda utatinyuka kuvuga cyangwa se waruzi waricecekeye ariko ngiyewe nkaza nkabibwira isi kugira ngo ibyumve kugira ngo ikuremo ibintu biyifasha iyo rero utangiye kubisenyagura kandi wenda wari byari bifite abantu benshi akamaro uburi guhemuka kandi nta bimenyetso ufite ntabwo ari ukuza kuvuga ngo ibyo uriya muntu uramunavuga nta kigenda gusa kubera wenda kutamukunda uba ugomba kuza ukavuga impamvu wenda navuze yuko kanyarwuya ibyo ngiye kumuvugaho ukavuga uti ntabwo ariko byagenze kandi ngewe nabibwiwe n'abantu bari bahari kanyarwuya arimo kunywa umuti wa kirorini kanyarwuya rero akaba ari muri akaba ari se wabo akaboneka akaba yariyahuye cyangwa yarishwe ko nta nubwo umuntu abyita kwiyahura afite ukuntu byagenze nyine ingibingira yagiye gukemura ibyo bibazo mbese kwirukana abaturage bari bari muri ibyo bisigara bya leta bagira ngo babitware ahantu hose FPR yagiye yirukana abaturage aho ngaho hari ibisigara bya leta hose FPR yarahatwaye muzarebe amazu agerekeranye hari akwirebero hose ni FPR yahagurishije kandi hari mu bisigara bya leta kuzamura kugera hejuru mu ishyamba ndetse na hamwe mu gice kimwe cyari cyubatse hira hoteli hari ibisigara bya leta byari bihari ku irebero ugakomeza ukaminuka hirya ahite ahateganye na aeroporo i Kanombe aho hose barahubatse ubu ngubu abakire bashyizeyo imiturirwa yabo ariko baguze nande baguze na leta baguze na FPR ntabwo baguze na leta ibyo byose rero leta rero yagiye kubikora kuri abo baturage b'i Bugesera intambara irarota irota kubera iki kanyarwo yarahagurutse urumva ni se wabo wakabuye kaboneka sinzi n'icyo gihe numva icyo gihe atari minisitiri yari nka depite ahari bakagira kandi n'undi muhungu w'umukoroneri nawe namenye amakuru ndimo gutegura ko ashobora kuba nawe yarishwe arahaguruka abwira Ibingira ati reka rero nkubwire Ibingira ngiye kugutuma kuri kariya kagabo ubwo ni mu nama aho abantu bari Ibingira yicaye aremva ko yari yigize ikingenge abandi bashyugumbwa kumwaka mikoro ati ntayo nabaha ati ndeka nkutume mutumye kuri kariya kagabo atutaranyica ati ndakuzi ndabizi ko nindangiza kubivuga unyica rero reka nkubwire ugende ubwire uriya mugabo umubwire uti aha hantu dore tuhamaze imyaka waraje urahadusanga ibi ni ibisigara bya leta Habyarimana yari umugabo kubarenza yaraturetse turagira abaturage baragira inka natwe turaze turaragira none wowe muraje murahatwambuye Habyarimana arabaruta inshuro ijana ugende ubabwire yuko umubwire yuko ntacyo mwazanye ataho kugira ngo nzajye gusaba amata nari ntunzi
abakoze mu mufuka yari yazanye uducupa tubiri twa kirorine, kamwe baragafunguye gutu gutu abarakagotomeye ati ndabizi. Ubwo yarangije kubwira aravuga ati ngaho nyica yibingira, nyica nta kindi nsigaje, ndakuzi ndakuzi, ntago muri bundeki. Kandi koko arabaza, ubundi ntibari bari mu mureke, bari bari namwica urupfu rubi cyane. Aha baragasogongeye akambere mu gihe akirwana no gufungura agacupa ka kabiri yari afite ngo bimwice vuba, baba baramusingiriye, baba barakamatse bari hafi aho ngaho. Kanyarwuya bataritari baramwirukanka n'abamugeza, bamugeza kwa bataramugeza kwa muganga, agwa mu nzira. Biba birangiriye ariko ubutumwa bayabutanze. Bimwe rero nari maze kubabwira mu kanya. Kaboneka yahise ahura n'ibibazo. Umve Kanyarwuya ntabyo ntiyabivuganye na Kaboneka. Ariko murebe n'uyu munsi Kaboneka aracyari ku gatebe. Birumvikana ntibyamushimishije. Ntabwo byamushimishije kubona se wabo yicwa urw'agashinyaguro. Daburo nako karengane bari bamugiriye ntabwo yaga ku buryo babanje imbere yo kubakura mu bisambu, bari babanje gusenya ibiraro byabo by'inka sose by'abari barubatsemo, barahiritse nta kintu gisigaye. Bihiritswe n'abajeje rero ntabwo ibyo byishimiraga. Ariko kubera ko yiyemeje kuba mu gatsiko, yiyemeza nawe kurenganya abaturage, akarengane kamugezeho, kamaze kumugeraho, n'uyu munsi karacyamukurikirana. Ariko ubwo muzika aboneka akiri ya ministre rihinda ari depute, yaravuye muri Conseil National de la Jeunesse, ndamwibuka ubwo muza abantu bicajwe ngo Kaboneka akunda atorwe. Abantu bari batanze kandidatire bazwi, bazamutse mu rubyiruko, babaye mu Rwanda urubyiruko rubazi, bagera hejuru. Ngaramba akabahamagara akabajyana hariya ku Kimihurura hafi no kwa Rasta aho FPR yakoreraga mbere, akababwira ati kurimo iyo myanda yanyu ngo ni kandidatire. Kaboneka agomba kubona umwanya. Kaboneka avya nk'iyo mu Mutara diririririririri by'urubyiruko, n'abizi yari no mu gisirikare, baraza kwa kundi bashoreye umuntu nk'abashoreye inka, bamuvana ku kagari bamugeza segiteri, bamukubita mu komine bamugeza ku hejuru. Kaboneka barapashije mu rubyiruko ababaye depite, bamurenzaho Jehovani, irenzaho Jehovani wari umunyamakuru kuri Radio Rwanda w'ikibwa w'umunyagitarama nawe bajyana nibwo Kaboneka noneho yigize metero yo kuzajya abona umuntu umuherekeza, aribwo bagatabazi bazaga muri turu yabo bagakurikiraho abariyo. Uyu munsi turya turadusore natwo kwa FPR. Kaboneka rero yahuye n'uruva gusenya nk'urwo ngurwo, ariko nawe ni kimwe nyine n'abandi bose. Nibyo tuba tubabwira, tubabwira ngo abantu bari muri FPR ntibakabakanga, igihe cyabo kiragera bakishyura. Tusopeye siba byose byishyurirwa hano hasi, barishyura. Kandi n'abandi basigaye nabo bazishyura, ni kimwe n'aba baburishije Ben nabo bazishyura, namwe muzishyura. N'ababurishije nta muhanga, n'ababurishije Boniface, n'ababurishije Matuje, n'ababurishije wa muhungu wiganaga w'interpretaga indirimbo za Kizito, ababurishije Bahati Innocent, sinababuvuga nk'abarangiza. Abantu bose bagiye bagira uruhare mu kurigisa icyitwa umwana w'umuntu, nabo bazarigita cyangwa barigitishwa, cyangwa babo barigitishwa, cyangwa bahure nk'ubwo Gasarwuya cyangwa Kanyarwuya yahuye narwo. Ndabibabwiza ukuri, tusopeye isiba. Urakomeza kurenganya abantu, urakomeza kwigira uwahatari ngo Imana reka nanjye mbe nka Jeannette muri iki jambo ry'Imana, ko mbona ryo ryeze muri iki gihe. Kandi kuko nibyiye abantu bageze mu bihe bikomeye bibuka ko habaho Imana, bibuka ko hari enetre supreme, igihe bahuye n'ibibazo bibakomereye batabasha kwikemurira. Buriya Jeannette nawe ageze ahantu atekereza serivu yigahagararira aho ngaho, siko umugabo wanjye yapfuye, nkambona ibintu bincanze, nkambona iby'abasirikare nari ndimo nizera b'i Burundi birimo biswata byabananiye, bakaba barimo kubirukana nk'abirukana ubushishi bateye mensekitiside, biragenda bite? Ubwonko burimo buratravaya buriya mu minsi iri imbere, azazana imvi nk'izi zanjye nazanye ishishi itabona kubera gutekereza.
buriya nuko nyine yashyiramo birya by'amaperike y'abadamu buriya zikuyemo neza akibenza nka kangahe adatera akantu tatu batamukiriramo ya miti waba ureba n'uru yanjye yahita agira uru yanjye nk'uru rwanjye so rero iyo abantu bageze ahantu hakomeye bibuka Imana nanjye rero nari ngiye kubabwira nti igihe cyose ugize nabi ku isi urongera ukabisanga hariya imbere urongera ukabisanga hari imbere ntushobora kurigitisha umuntu nari ngiye kuvuga rero ngo Imana yo iravuga ngo ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanye nawe ngo ariko nzabigarura imbere y'amaso yawe n'abantu bose babibone wowe urigitisha umuntu wowe wicisha umuntu wowe uroga ukaroga mu mwijima ahantu umuntu arebye ku ruhande kirahure cye nk'aka gatasi kanjye ugatonyanzamo utuntu nkaza nkanywa ejo nkagenda nkapfa ukamutse birarangiye ubu ni ikibazo kirarangiye ntabwo kirangiye ntabwo ikibazo kirangiye dore aya maraso ubona turi ntabwo ari ikibazo uyu mubiri urapfa ariko hari ikintu cyitwa roho gisohoka mu muntu icyo gifite ubwenge iki gituma mvuga gituma ngenda gihora kigukurikirana bibuka shako wandoze bibuka ko wishe umuntu bibuka ko wahemutse bibuka ko inkomanga iguhoraho abantu birwa bihisha inyuma za mudasobwa reka mbabwire ubu ngubu ngewe nafashe sisiteme abantu baba kuri interineti hari abantu baba kuri za Twitter abantu baba kuri za Facebook abantu baba ku mbuga nkoranyambaga za YouTube n'ahandi intore na ba bandi bari muri opposition ariko bakora nk'intore baba bashaka iteka kwicaza umuntu araza akagukubita ikintu cy'ikigambo akagira kugira ngo uceceke cyangwa gucishe ngo buriya rero ngo ubwo avuga kuri radiyo cyangwa ngo arimo kugushaka amajwi ngo ntago ari bumusubize noneho uzabibwirwa n'iki ngewe rero iyo iyo umuntu abwiye ikigambo viza ava ako kanya mpita musubiza ako kanya yashwiragira bwa kabiri nka muburoka kubera ko nta mwanya mbafite wo gukomeza guterana amagambo na igihe cyo guterana amagambo n'inkotanyi n'abakora kimwe nazo cyararangiye ni igihe cy'ibikorwa ko ntabwo dushobora gukomeza kwihanganira abantu baza ngo ubwo buriya arimo kuvuga ngo mbamubona yicaye kuri radiyo ngo ndaza mutuke ngo hanyuma ngo nigendere ejo akagaruka kagutuka ejo ese urarwana ni nta majwi si niyamamaza habwi YouTube ariyo biyamamariza nzira bacamo kugira ngo anoge kwiyamamaza batorwe ndazizi nanazinyuzemo nabibaye n'igihe kinini no kukurenza wowe ushobora kuba wabuje uyu munsi ntago rero ushaka kuza kumbwira ngo nimutuka ngo ntaje nsubiza ngo ntamburuka ngo kuko ngo yaba ngo ataye amajwi yahe nta majwi nkeneye ahubwo ndi ku rugamba tugomba guhangana n'abo bantu uko baba baje ntaguteshe igihe hitumukubitaho urufunguzo n'abandi n'unda namutuka mukubiteho urufunguzo wa muntu azabura batuka azajya ajya gutuka ba Jeannette na ba Kagame bagenzi be hariya bubata mu buroga ariko wowe nagutuka uri muri opposition umusubize naza n'amagambo abiri mu buroga igendere wikomereze niyo ntambara ntuburi bujye kubabona ariko icyo nashaka kuvuga ni uko wihisha inyuma ya mudasobwa nk'uko nguku kamera ntiriho amazina warahinduye wagize gute hari undi uba uri kukureba reka nicecekere ye ubwo rero ndumva ibya kanyarwoya birangiye ati kaboneka bashaka kumushyira ku gatebe Kagame yakoresheje inama abaturage bari kumwe umuturage abajije ikibazo Kagame ahamagara akaboneka ngo aze gisubize ngo yumva bivugwa ko ari we uzamusimbura byarangiriye aho yahise amukuraho
ndabyibuka bakonyine bari bamwishe bamuhamagara kaboneka ngo ntabari abaturage bati zinjeceke ko nabari abaturage bari bamweye iki ari bamweye suruduwire niba ari bamweye kanyanga niba ari bamweye iki simbizi ariko bari basaze ariko bagiye hedi banza barabishe barahise babica cyangwa barabafunze cyangwa se barahunze simbizi ariko uko irya nama yari imeze Kagama hamagara ati kaboneka ntabara kaboneka utaza ngo ntabara ngwino usubize ibi bintu ariko se Kagame we umuntu wese wiyikangaga uko azamusimbura akaboneka kuko buraya kwishyura mu mazasimbura Kagame nubwo bose ari bamwe ko ntabwo wava kuri Kagame ngo ujye kuri Kaboneka cyose ni kimwe se abuza abantu yikomye ariko ngo bavugaga ko bashaka kumusimbura hari uwo Kaboneka Musoni James hari Protaz hari Kaberuka hari mushiki wa abantu bose nabakayumba nabandi bose nababyiganirira ya ntebe imwe yonyine mu rugwi gatebe kamwe konyine ibyo byafunze bizimungu pasteur hari agatebe kamureba ari yadiri kameze nki yanje ni cyayo wana sikoze siko kameze hakiru gikomeye kiri muri yane ni intebe nk'izindi bagura muri muntuzi wenda bisansi iriyo ni irimo muri iyo ntebe niyo wavuga y'ubutegetsi ariko ku intebe yo mu rugero ni intebe nk'izindi zose ya ubwo rero abashaka ubwo bubasha nk'ubwa Kagame ibo barwanirire ya ntebe kandi iriya ntebe nta nubwo ariyo kurwanira kuko ububasha wirimo n'ububasha bwica abaturage ko ubundi buriya birabiro byagombye no guhinduka ko ni ibiro byamaze abantu ebona ahantu watigikiramo wahicara ukahayoborera abanyarwanda ukazageramo harimo imyaka keretse inza abapasiteri ese wabakuraho abapasiteri cyangwa abapadiri baza kuhagangaho bakahashyira amazi y'umugisha ukajya wicara uhumeka inuma y'amahoro ikakumanukira ukagira ibitekerezo byiza byo kuyobora abaturage neza simbizi byasaba guhindura ibyicaro pe hari ahantu hagasubira niba ari sinzi niba ari hoteli yahabaga niba ari iki tukari ngiyewe nahindura presidence ntabwo najya kwicara hariya pe namera nka nkunziza nkiyubakira ubwo yagiye atayigiyemo irimo mugenzi wari ntare rushatsi rwose presidence nshya ekada hari imizi mihango wari kuguza abantu ibyemezo byafatiwe banza harimo nabo biciramo aho n'ibyemezo byafatiwe byo kwica abantu ukuntu bingana bakaba bavuga ko ngo Kayumba bajya kumurasa niba baragiye kumurasa ngo hari inama ba generali bose Kagame yabatumije yabicaje bategereje inkuru noneho bakagitegereza ko hari icyo ababwira reka da bategereza ko hari icyo ababwira baricara barategereza bagiye kubona ariko ngo kajya asohoka buri kanya telefone agiye kubona adabona ateruye ikirahure yari afite cy'amazi agikubita ku meza amaze kumenya ko yarase yajya avuga ngo ntajya ahusha ngo abanyarwanda ngo iyo barashe ntibahusha icyo gihe yarahushije ikirahure agikubita ku meza amazi anyanyagera mu baofisiye barahaguruka arataha mana icyo ababwiye baza kumenya ko bari biteguye inkuru nziza ishimishije ngo bakore celebration celebrating ariko basanga baza gufata squatter ngo buryo urapanga imana nayo igapanga nyine igapanga n'ibindi byayo ngayo nguko ibyabicanye n'abicanye bagomba kumenya gukurikirana ibintu yes hanyuma rero reka dukomeze reka dukomeze gatoya noneho mfungure utudosiye tumwe mfite hano tutunyuranyuremo ubundi dusoze ikiganiro cyacu ngeze mu madosiye
ateye ate ye mfite hano bara tubavumbure ku itariki ya 12 z'ukwa gatandatu 2023 iyi foto murayibuka nayibagejejeho ubushize ndabwira nti nzakurikira n'ibyayo aha rero ni muri Fernande aho izi ntore cyangwa se ngo abo muri ibuka cyangwa muri FPR ntawamenya ariko uko babyitiriye ngo ni komite ya ibuka muri iki gihugu cya Finland. Diana nagize confusion kuri uyu ngo Chairman iko mugasa ngo Rwanda and community in Finland and the friends noneho ndibaza nti kumbu naho nza kumenya ko amfite intore iraha niyo yabatoreshaga ubuyu ni uyobora FPR niwe wari uri gutekinika aba bantu bari hano kubera ndaje mbageze ha makuru yabyo kuko ibyuyi nabyo ndabigarukaho nabyo twigeze kubibagezaho uyu mugasa iko ibye twigeze kubibagezaho ko ari we wicaga kiza hariya muri kirya gihugu nta kintu rega kiba kwikamba ngo tuba amakuru ariko uko bigenda byisunika byiza baradutuka bagahaguruka bagakongoboka ariko biza kurangira ibyo twavuze ariko bimeze ubu ngubu muraza kumbwira ko abantu ari abayibuka cyangwa ari aba FPR irimo gucengeza muri ibuka kugira ngo itangire abarihirwanira urugamba kuko gushinga ibya FPR mu mahanga byayinaniye amahanga yayihaye gasopo abwira ati musubize y'ibyo bidarapo byanyu bya FPR n'ibiki byose ntabwo tuba nta mashyaka yanyu dukeneye hano hoshi ye mitegereze rero iyi foto uyu mugore witwa Mahor uyu mudamu mubona hano Mahor Alice akaba ari yitwa Mahoro nyine ya Alice akaba ari ubanzi bumoso akaba ari uyu nyine wubitsa amaso tareba abantu ubundi muri Finland azwi n'abantu bake cyane gusa usibye ko bamuzi ko yitonda cyane aha dadi nababwiraga nyine kubika amaso niyo rwubura ngo amabanga ye ashobora kubazwi n'umukecuru wasoma mbike ye witwa Saturina Saturinina izina kwa rwa mbere ndyumvise ra usirihimbano Satur cyangwa ubwo ni umunyamahanga waho ngo nanjye uguha makuru Buruseli ntabwo mba Finland dore rero uko biteye donc aba Buruseli uyu wampaye makuru kuri uyu mudamu kuko ni nacyo cyatumye ubushize nagize ikibazo namenyemwo umuntu umwe undi muda uyu mudamu sinamumenye ariko ubu nyine nkunda ko abantu bacu baba bakurikiye we bahise bayama amakuru mpita nyuzuza neza ndacyaburamo umwe muri aba ntari namenya neza kandi nayo barimo kuyanshakishiriza namenye batatu umwe muri aba ngaba ndaza nawe kumubabwira mumushakishe amakuru ye hanyuma rero reka tubabwire iby'iri tekinika ngo ni komite yibuka ariko ari komite ya FPR murahita mubyiyumvira neza ko ibyo tubabwira biba ari ukuri atari ukubeshya uyu mugore Mahoro Alice namwitegereje ubwo nutanga amakuru nyine ati nsanga muzi iwabo twari duturanye ibujumbura twahungukanye ari agakobwa ka kangavu ariko ntabwo yitwaga Mahoro oya aha yombe se yitwaga Gatete akaba yari umushoferi w'amakamyo yavanaga ibicuruzwa imombasa abijyana ibujumbura uyu mwana yavutse ate rero Gatete yamubyaye ku mugore utazwi neza ariko yamubyaye muri Kigali aho yaruhukiraga aturutse Mombasa ubwo Kigali yarahararaga ugacya akomeza ajya Bujumbura mu byumve uyu mutangabunyo avuga ko bahungukanye bava i Burundi uyu nguyu yaraganje muri komite ya ibuka ukomeze bimwe twabwiye ko ibisubwa mbere no mu Bubiligi nibyo bihari komite barimo kuyibuhuza no mu bindi bihugu byinshi niko bimeze
komite zose zaibuka FPR irimo kuzibohoza kandi biturevuga abantu bakabikinisha ariko mu minsi iri imbere ubwo FPR zaba irimo gukoresha izi komite nk'intwaro yo gukubitisha buri munyarwanda ahari hose ukizazishinga mu bihugu byose ubwo izaba yeguka n'intwaro nitangiye kuyikubitisha bizamera nk'ibyo muri Malawi bakomeje kuvuga abantu bakomeje kuvuga kera batagara abantu bari kujya kugambana ufata ama passport ufata amafaranga ya Kigali abantu bakanga kugira icyo babikoraho none dore nibi ngibi twatangiye twiziturana n'aba bantu bo mu ntore bo muri ibuka na FPR yacengiyemo irimo kugenda icengeza abantu bavuye i Burundi cyane cyane n'abantu bavuye oya pana n'abantu bari mu Rwanda ariko batarokotse ikabacengezamo kugira ngo izabakoreshe cyane cyane abatekinisiye babo izabakoresha iki FPR ntago cyemerewe kongera gukora ibikorwa byo kwiyamamaza no kujya gutemuhugu mu minsi iri imbere izagikoresha izi komite gukubitisha buri muntu wese bigere nko mu Rwanda aho umuntu avuga bakamukubitisha ibuka umuntu wese uvuze ibukiraza ikabira hashinze ibirindiro ikamwiyama igatangira kuvuga kwa pfope igatangira kuvuga ati byadukorewe igatangira kujya umuntu agahita hinduka ruharwa kandi nta kosa akoze ari kwendera n'inzi FPR na hano hanze niko bigiye kujya bigenda umugambi wa FPR ni wa mutari mu munsi rero uyu mukobwa wa Gatete wiyise Mahoro Alice rero ngo se yitwa donc yakoraga ibyo ngibyo nyine agasubira Bujumbura nyuma rero Gatete ngo yaje kubona ubuzima umwana we abanamo na nyina yaje kubona ubuzima umwana we abanamo na nyina ahitamo kumwambura amujyana i Burundi arerwa na mukase wamukundaga cyane mpamya ko n'ubu bagikundana baje rero bahungutse nyina ntiyongeye kuboneka ariko bishoboka ko yapfuye hagati ya 1992 na 1994 cyangwa se muri genocide kwitwa Mahoro sinza aho byavuye ariko icyo nzi nuko yitwaga izina rya papa we Gatete abana be bose niko bitwaga niba nibuka neza kuba yarinjiye mu buyobozi bwa ibuka muri Finland kandi ataracitse kwicumu nkeka ko hari ukundi byagenze kuko ntabwo yarokotse genocide ndababwira ko twahungukanye ndabizi neza famiye yabo n'ubu iba i Kigali ayo niyo makuru ya Gatete Alice Alias Mahoro Alice nabyumvise ubwo bigeze muri Finland ejo bundi twari mu Bubiligi n'ahandi mu Canada Amerika hose bagiye basisikamwa abantu nk'abangaho kubera iki umugambi ni uwuhe turaza kwibaza ese ubundi muri Finland abahaba umuntu wajya guma amakuru yaricicikeye ariko nabonye abandi merci beaucoup Imana ishimwe abahaba nta bandi banyarwanda bahaba batavuye hanze bajya muri ibuka kwiyobora turaza kubyibazaho uwo mugore wambaye ikanzu y'ubururu dusubire hejuru gato tumaze kubereka uyu wambaye ikanzu y'ubururu rero niwe tugezeho wambaye ikanzu y'ubururu rero uyu wambaye ikanzu y'ubururu kugeza ubu sindiyumvisha aho ibuka iva naho ijya uyu mugore ni umuhutukazi ukunda kwigaragaza cyane mu bintu byose yitwa Victoire nyina w'umuntu takananeni takananeni sinzi ukuntu nakivuga iki kizina ni takpa iri zina sorry ntabwo ari ikizina ntatuka umuntu kandi gutukana ni bibi ngo yitwa Victoire nyina w'umuntu cyangwa Vicky nyina w'umuntu takanene cyangwa simbizi cyangwa tukanene sinzi uko babisoma mu rurimi rwabo ariko nuko nguko hanyuma rero niwe vice president wa ibuka yabanje kuba mu bayobozi ba bari bakuriye association y'abanyarwanda baba muri Finland byumva saho bituruka wa muvandimwe we nyuma bamaze kumumenya ko ari umuhutukazi baramwirukana ngaho abitwa ba Sengore baramutikurira karafu Sengore ni umunyetiku ni nawe ukontorora ibintu bya hariya ndaza kumugarukaho Sengore kandi twaramuvuze na hano ku ikamba twaramuvuze ko ari we wishe kiriya gihugu kubera FPR yamugize ikigirwamana nyuma ngo haje kuba amatora kuri manda ikurikiyeho banga kumutora bahitamo gukoresha umukongomani w'umututsi
aho gutegekwa n'uyu mugore. None association isa n'isinziriye kuko uyu mugore yari umukozi washishikaraga kurusha bamporiki. Yaraguhakwa nyine. Ejo bundi rero kumugarura bakamushyira muri ibuka atari uwarokotse genocide byaratunguranye, ariko bikaba bigaragara ko bashatse kuziba icyuho gihari. Ikibabaje kandi nuko muri Finland hari abatutsi benshi abyumvise cyane ariko batitabira biriya bikorwa kubera ikibazo kitazwi neza. Bamwe bakaba bakeka ko ari ukurambirwa uku kwivanga kwa FPR mu bikorwa byabo ndetse no guhemukira bamwe muri bo, harimo n'abakomeje kwicwa. Barabibona nyine, nicyo kimwe no mu Bubiligi. Mu Bubiligi hari abantu barenga ibihumbi ariko ababoneka ni bangahese kuko FPR imaze kurambirana. Ariko nanone kuri iyi nkuru hari ukuntu umuntu wenda ashobora kwibeshya ko ngo uyu muntu wenda yaba yibasiye umugore ko ari umuhutukazi. No, ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko bimeze. Ikiriho ni iki, reka dufate hano muri kino gihugu, mu gihugu cy'u Rwanda. Mwibuke ibintu bavuze kuri Damage. Ikindi cya kabiri, mwibuke ko n'uyo waba tuvuga kubarizwa mu Batutsi uri umugore warashatse umugabo w'umuhutu, ntabwo yibuke kwakira. Ibuka ntinagufasha, bimwe bajya muri farije ntibagufasha. Ntabwo muzi umudamu wagaragaye ejo bundi, reka tuvuge ibyavuga, two kuvuga ibya kera, wagaragaye kuri televiziyo ya Mukankiko w'umutabazi, ko yitwa Mukankiko Sirivi, avuga ati nimurebe uyu mututsikazi yari afite igisebe inyo zirimo kujoga sivukure zinjira zigahinguka imbere zikongera zigahinguka inyuma. Ati ni mumurebe icyo yaziraga ni iki, ko ngo yarashatse umugabo w'umuntu nawe wamutaye bamutana abana, ariko ntashobora kujya muri ibuka ngo baramwandikaga gusa nk'uwacitse ku icumu, ariko nta bufasha yashoboraga kubona. Murabyumva, iyo niyo ibuka dufite. Hanyuma rero iyo ibuka noneho igiye gushyiramo uyu mugore ite hanze, mubyibazeho, mubitekerezeho. Ekinisiye wa FPR yinjijemo hariya, kuki mushyizemo hano muri ibuka ya hari, kandi wumva hari abandi, kandi mu Rwanda babaheza, kandi ubwo mu Rwanda aricyo abantu baharaniraga ngo bibuke, twibuke itsembabwoko n'itsembatsinda. FPR ikabyanga, noneho muri ibuka uyu munsi ari ibuka ya genocide yakorewe Abatutsi, ari nako babivuga, iri gushyiramo abahutukazi cyangwa abahutu no mu Bubiligi barimo, irimo noneho no gushyiramo abavuye hanze, nibo bagiye kwigarurira kwibuka na ibuka. Kandi mwibuke ko amakuru hari ari uko FPR igiye kuzakuraho burundu ibyo kwibuka n'ibyo kugera gute, igiye kuzabihagarika. Abantu bakomeje kubivuga, abantu bakomeza bagira, ariko iyi mipango yose muriwe. Mwebwe rero ntore mwajyaga mwirwa mu mpanga mubeshya abantu ngo FPR ngo tuzayigwa inyuma ngo dukore gushaka kwa FPR ngo FPR yarabarokoye ngo yagize ngo ngani, mugira icyo mubivuga hose. Ni mubeshye ushyuze si uyu muntu, muvuge ko nyina w'umuntu atari umutukazi, mubeshyuze ko Gatete cyangwa Amahoro Alice atavuye Burundi, kandi ubu bakaba baganje muri ibu. Niyo mpamvu nyine nta bantu babyitabira. Ibyo muri Finlande ntawe uzongera kubijyamo, ibyo mu Butaliyani babisezeyemo kubera amatiku, ibyo mu Bubiligi babisezeyemo ubunisagaga wirirwa byigaraguramo bukamwiriraho, nabwo ahanganye n'abantu babiri cyangwa batatu, nabo bahanganye atari ukuvuga ngo bahuye bumvikanye, nabo baba bahanganye, abona nka babiri cyangwa batatu nabo bahanganye nawo. Ngayo nguko ngaho FPR bigejeje riga. Erega ikibazo gisigaye ni ukwiga ubwenge. Muzasanga abasope muri kuryana nk'inshishi, ariko agatsiko k'abavantara kazabakoroga nk'uko abakoroze kuva muri 90 mugahangana igitugu mukagihashya, mwarangiza mugaterera ubutegetsi mukabuhereza inkotanyi zimaze gushuka abantu nyine. Nuko nguko n'ubundi kandi
bizakomeza kugenda n'ubwo ko tumaze imyaka 30 duhanganye n'inkotanyi we buri muntu acangaha abantu benshi bagiye kugaruha ariko do ubutegetsi mu minsi imbere mugiye kubuterura mwongere mu busize mu koko inkotanyi sinaho nibereye aba abitwa ngo turi benshi ngo nimwe mugiye kubuterura mwongere mu busubize mu nkotanyi singaho dore ubutegetsi bwawe urimo buzicika zirapima zipima ikirere zihagurutsa ntuza n'abagenzi be ejo bundi barafata ubutegetsi babusubize bari abagabo ni izina ryanyu kandi mubyemere mu bisinyire niko bizagenda ariko ntituzabyemera antuka nje sinzabyemera abazabyemera nabo nzaba fighting nkuko fighting FPL that is right nta kindi uyu mugabo wambaye karavati rero y'umuhondo we akaba yitwa Michael Nshimiyimana reka nzeze rero mbabwire akaga Michael Nshimiyimana yahuye nako uyu Michael Nshimiyimana nshimiye se mu kabyara mwe nk'uko kurashya waruye uri muri transit bari kugusubiza mu Rwanda nawe uri aho ngaho bakuzanye hano ngo ubwo nawe ugiye kuyobora ibi kuri mu bayobora ibi abanyarwanda barago abagusubirishijeyo nibande rekanse musanga mfura bawitegura ndaje nyine nta muntu njya nkingira ikibaba rwose cakuzamuke nkuko mwantutse wowe na ntuza na wa mugabo w'inyanza ninde harya musonera ushize ubwo twakuvugaga ariko reka nze nongere nkuvuga kuko ari amakuru mba nahawe ubugira ngo mbigenze nti mwa mugira ngo mbigere gute ngo uyu mugabo rero wambaye karavate y'umuhondo yitwa Michael cyangwa se Michel Nshimiyimana nta gihe kinini amaze muri Finland ashobora kuba ari umugogwe yaje azanywe n'umugore warihabara ya Sixberry Musanga Mfura yaje azanywe ngo yaje azanywe n'umugore warihabara ya Sixberry Musanga Mfura yaraje abana n'umugore we ubwo yatangiye procedure yo kwinjira mu buzima bwa hano Musanga Mfura ari we umusemurira kuko aza amabanga ye yose kuko ari nawe wasemuriraga umugore we aramusemuriraga nyina akamusemurira n'ibindi ushangaje Musanga Mfura rwose ni atari nyuma ariko Musanga Mfura yaje gukomeza kumwinjirira akabipfa n'umugore we amubaza impamvu Musanga Mfura yamwinjiriye urugo birangira urugo rusenyutse umugore yisubirira kwa Musanga Mfura ubu bamaze no kubyarana nyuma yaho asubiriyeyo abyumvise umugore azanye umugabo ari we Nshimiyimana uriya mubona hariya umugabo wamuzanye umwenteripurete we uri kumwenteripurete ubanza ariko interipurete kiriya kirimi nanjye cyane niye gusoma ubanza Musanga Mfura wa cyumba kizi abarenteripurese barangije bakomeza no kwenteripurete ibindi naho umugabo aziye urumva ubwo bamushakiye wenda umugabo bamukuye mu Rwanda akomeza kujya ku interpreta nyine kwa je wa mugani wa papa sap ay barakomeza bari interpreta umugabo rero abajije umva ibyikurikira uko byamugendekeye rero ngo ikibabaje rero nuko ubu mbabwira iyi nkuru Nshimiyimana Michel ari muri centre de transit yitegura gusubizwa mu Rwanda cyangwa gusubizwa ibyangombwa kuko yabijuririye muti byagenze bite Musanga Mfura yaraza amabanga y'uyu mugabo yose amaze kumwambura umugore bumvikana n'umugore kumusubiza mu Rwanda batinya ko kera kabaye wenda yazamwihimuraho bandikira bombi ofisi ishinzwe abinjira n'abasohoka muri Finland berekana uko yabonye ibyangombwa mu buriganya kandi ari bo babimwigishaga banyumvira di nababwira ngo tusopeyisiba mukagira uko abikora
koma imvira ubugome ariko reka mbabwire nubwo waba wanze umuntu wenda wiboneye undi mugabo ni ngombwa ngo uhemukirwe umunyarwanda mugenzi wawe gutya koko aya uyu mugabo nawe nta muwe mufite kuko ari mu manyanga ya FPL ibi byo gutoresha ya makomite ariko n'ibiki byose ariko reka mbabaze byibura urakanamunenga tunamunenga ariko byibura bamurekeye ibyangombwa by'umuntu yaje kwishakira ubuzima mw'abantu dore ko umuntu yageze inahangaha muba mubona ubu mupfa igitsina nicyo gituma umugabo w'umwambuzi ibyangombwa arigiriye amahirwe akabona ibyangombwa muri ibi bihugu bitoroshye si ubwo byiburiyo muco mu muco n'amafaranga mukanamwihanangiriza ko atazagirira wenda ibyo yivangamo akaba kumukurekera abagore se nibura ugashaka abandi cyuzi kiri hehe ubona umwambuzi ibyangombwa koko yabagaye leta isanga ko harimo ikibazo ibyangombwa ira bimwambura ihita imujyana mu nkambi ubu niyo aba urumva bura yaje kwiyamamaza avuye mu nkambi ese mu nkambi aka karavati abona ahantu akamanikara n'aka gakote keza abona ahantu abiseseka muri iyo nkambi zibanze inkambi ziburayi zimeze neza da yeye ubwo rero mwabyumvise hanyuma rero mwabyumvise ukuntu uyu mugabo ahuye n'akabazo uyu rero waduhaye amakuru avuga ati ndibaza ibi bikurikira ajya kwiyamamaza atagira ibyango ajya kwiyamamaza atagira ibyangombwa yumva bizatanga iki ese iyi myanya yiyamamarizwa hari icyo yafasha umuntu ngo abone ibyangombwa ayo nguko ubutaha nzabaha amakuru yuko niyo nkuru yuyu niyo nkuru ariko nawe ni mushyashya muri finale numva n'abantu bose bashyashya bagiye batoragura barazana kugira ngo bashyire hariya bajijishe ariko n'abatekinisiye ba FPL n'abatekinisiye ba FPL bano bantu bose bari hariya n'abatekinisiye nta muntu muzi murimo n'abantu b'abatekinisiye bari hariya bagiye gukora FPL mu ngofero ya Ibuka kuko bashatse gukoresha bari muri Ibuka abo asope bari muri Ibuka birananirana barabahakanira babwira ko bamwe bagenda babivamo nyine nabo ngabo bagiye baricarira baravuga bati ta ibintu bya FPL ntabwo tuzabivamo tuzaguma mu matiku yayo kugeza ryari bari abantu bagira amatiku tuzaguma muri aya matiku yabo kugeza ryari nuko barabibarikira ati ibyo bintu rwose biteye isoni n'agahinda ye ubwo rero abarimo gukoresha ibi bintu ni iyi timu mubona harimo umugabo umwe ndimo gushakiramo uyu yitwa Mugasa Iko uriya mwabunye yanditse hariya ni nimero ya kane Mugasa Iko twamuvuze hano bisindi bitinde ni uriya mwabonye ku gatuti hariya ku ruhande Mugasa Iko ni uyu wirukara nimero kane uyu rero ni iki amakuru ye twigeze kuyatangaza safe quelques mois hashize iminsi ngo yitwa Mugasa Iko akaba ari impunzi y'umukongomani kuko yaje kuri dosiye y'abakongomani z'impunzi z'abakongomani ariko akaba yarahinduwe igikoresho cy'agatsiko akaba ari nawe uyoboye abitwa abanyarwanda bakorera agatsiko batuye muri Finland uyu ni buhagarariye amabi yose leta ya Kigali ikorera abatuye muri Finland no mu bihugu byose bituranye na Finland atuye ahitwa Helsinki mwabyumvise aba bose buri wese bagiye bamuduha mugende musubire mu biganiro byacu ntabwo ndi buvuge buri wese ni igihe Biruta yari yagiyeyo Biruta muramubona uyu Biruta nyine nimero ya gatanu narakubwire ngo nimero ya gatanu ngo murabona ko ari wa wundi wasimbuye Kagonyori murabyibuka ko Biruta yari arimo yidemarika rwose nk'umuntu umaze gusinyirwa gutanga u Rwanda ruha Abanyamerika ari nawe ngo uzasimbura Kagonyori ye ubwo rero uyu Iko mwabonye ari hejuru niwe wari uri muri kiriya gikorwa cyo kubirindurira Ibuka muri FPL ari nabyo bakoze batorisha bariya abantu bose mumaze kumva haruguru ntago ndi bubatindeho rero aba bantu babwiye ko twabakoze ikiganiro kirekire amakuru yabo siyo naringamije kugeraho hano hari akantu gatoya agize ndaza kugarukaho nsose ye ngo barihe abana twarera uyu ni aba abandi bishyuza cyangwa se twebwe twishyuza bene rutabana banditse rero igice cya kabiri mwibuka ko iki ni igice cya kabiri hari igice cya mbere cyabanje radikamba muraho
kuri tubavumbure kuba twongeye kubanyuzaho iyi message nuko twishimiye ko ubutumwa bwacu bwageze kubo twashakaga kuko bubageraho n'ubu mwongere mutwihanganire mwongere mubucisheho kuko turasaba Beatrice awundi uvugira kuri raditahuka Richard Niyenshuti tuzi ko aribo bavuze bwa nyuma babaza turayishimye Jean Paul kuvugaho Ben Rutabana ari twongere tumubwire ko dushaka ya makuru ya Kongo yirirwa araruza twongere tumubwire ko tudashaka ya makuru ya Kongo yirirwa araruza kandi ubona yasamaye cyane natwe turashaka kumenya aho wacu ari Ben Rutabana ngo natwe twongere dusabane nawe dore ko yanabikundaga uyu munsi turifuza ko mwatuvumburira turayishimye Jean Paul akatwerekawe na Chondo tukava mu gihirahiro nabonye bahagararanye na Professor Kambanda nibaza niba atazi ko abo bahagararanye banyirije Ben Rutabana kandi bahishiriye uwabikoze niba ntacyo bari bazi ntibari kuvuga ariya magambo yarimo ubwishongozi ikiganiro kimaze guhita harabegereye umuryango wa Ben Rutabana batangira kubabeshya ngo Ben afungiye mu Ruhengeri niho makenga uwo wiganye na turayishimye sinzi impamvu atongeyeho kuba naturanye ha ese buriya ko nta kitamenyekana umunsi twamenye ko ari we wabigizemo uruhare rwo kujya kumutanga akaba ariyo mpamvu ahora yivuruguta muri uyu muryango ngo batarabukwa ibyo yakoreye umuvandimwe wabo kandi wacu natwe ngo nibaceceke niduceceke burya sibuno kabisa aravuga byanga bikunda rero ngo nibavuga ko ngo nibavuga ngo bazirenza madamu Rwigara nibamuveho arinzwe n'Imana niba bumva ikiganiro bitandukanye n'uwo waje nawe kubaduhira mu matwi n'abari gukoreshwa ngo baruce barumire n'uyu wiseraranze ngo yasabye imbabazi ndetse arazihabwa ntabwo yavuze icyaha yasabye imbabazi nta navuga abo yasabye imbabazi abahirikawe baravuze ntimworoshye bamwe Imana tugira ntimuri benshi cyane badukoza isoni ntabwo tuzahagarara abamuzi cyane mu buto bwe hariya inyamishaba ababanye nawe mu buhanzi ndetse no muri politiki twese ndetse mwe mwese yagiriye neza kandi ndabizi ko muhari muri benshi imfubyi yafashije ndetse n'abapfakazi muze duhagurukire turayishimiye atubwire nta gukomeza kuturimanganya kandi atinyuke atubwire n'abandi bakoranye buriya bugome bwo kuburisha Rutabana dutegereje igihe kinini ngo tumenye amakuru nyayo kuko twari tuzi ko umugore wa Rutabana azatubwira aho ageze amushakisha none nawe yavuniye ibiti mu matwi nk'umwe wa mushahidi ngo wanze kwiteranya ndetse n'abana akababuza gutabariza se ariko uyu mugore nawe muzamumpe muvumbure umugore wa mushahidi muzamumpe muvumbure ho arakanyaga aratinya gutabariza umugabo we babanye abana bese bugomba bamaze iki niba badatinyuka gutabariza se niko basha niyo sabuze musigarira mu kimbo ubwo kandi wasanga hari ibyana by'ibihungu biraho umugore muzamutsimuzi nge muzamumpe rwose tumuvumbure tubwire impamvu adashobora gutabariza umugabo we Rutabana we ni ikindi kibabaje yasigaranye bashiki be batatu na bakuru be babiri ariko wagira ngo bamize ivata ribabuza gutabariza umuvandimwe bose bonsibere rimwe namwe nimwiyumvire aho ubuvandimwe bugeze kabisa izere ko tudashidikanya ko ibyo turashimye yivugiye ko yasabye imbabazi ndetse akazihabwa
mana yanjye nizere ko atazisabye bene kayijo. Umugore wa Beni we, umugore wa Rutabana we ntiyabyemera. Nabihamya nshimitse ko atagwa muri uriya mutego turayishimiye. Niba dukunda niba mukunda dukunda mukundane muhaguruke rwose umuriro turayishimiye turangire aho nimuhaguruke twotse umuriro turayishimiye aturangire aho Rutabana ari bitabaye ibyo niba koko tutabishya Rutabana Beni ko tumukunda nimuze twese abakurikirana ibiganiro bye tubireke rwose kugeza tubwije ukuri kuko arakuzi neza cyane icyo numvise aha nanjye ndabishimangira ko abizi neza rwose ibura irengero ryararizi bien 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 gusa ntashaka kubivuga nafite rero ibyahisha icyo numvise kandi si ukubeshya ushatse kuvuga Rutabana ngo hamenyekane ibyo ibye tabita mukoma mu nkokora akitambika ndetse benshi yabaciye intege bimwe bituma bamwe bibaza byinshi ubundi uyu utabita mbere yuko muramuwe rwigara bamwica ari intore imwe yo mu rwego rwo hejuru na za video zo mu Rwanda Day zirahari asingiza FPL bimwe byo mu rwego rwo hejuru ariko ndarabiritse hari ukuntu umuntu asingiza FPL akanyuma akabiva wenda yabivuyemo gusa icyo tutumvikanaho ni iki cyo kwitambika abuza abantu kuhagama turayishimye ko asubize ibibazo ibyo byo ndabimuziho ibyo byarabikora ariko by'intore wenda byo yabivuyemo da yabivuyemo ibyo byose yabikoraga ataretse no kurukirita musaza we Rutabana ave mu byo yari arimo ayibuke FPL niho hari ingufu yaramwangiye kugeza bapfuye asa no mucikaho ariko akubuvandimwe ntikabura abenshi bibazaga impamvu aho muramuwe apfiriye abanyagashinyaguro nabo bati ese yagira ngo bicire hamwe tuzi byinshi kuko Rutabana yari umukunzi wa benshi akaba n'umugabo utari pfana ntanagire imbereka ku mutima turatangiye gukurikirana ibye ha hazagire uwitambika imbere uwo ari we wese kandi ukuri tuzamenya kose tuzakuzana muri tubavumbure turashima mwese muzu ko kuzana abaha ahagaragara cyane kazigaba udahwema kumuzana mu kiganiro cye nawe naturwaneho n'ubundi n'undi wese ushaka ukuri kwinyerezwa ry'umuvandimwe wacu dukunda kandi dusengera ngo aboneke ndetse n'ababigizemo uruhare bose bamanikwe kuko nta kindi kibakwiriye iyi message abo dufatanyije muri iyi nkundura mwese kandi bucece ngo Rutabana garuke nimukomere ku rugamba nubwo rutoroshye kandi nizere ko rutazatugora kuko aho abatatu bateraniye Imana irabagoboka cyane cyane mu kumenya impamvu tutari kumwe na Beni wacu kuko ikiguzi cyose kizatangwa ngo Beni Rutabana aboneke yaba muzima cyangwa yarishwe tuzagitanga kandi tuzatanga tuzagaya ababigize mu ruhare bagahisha ukuri amakuru tumaze kubona si mabi ariko turayishimiye yaratangatanze hose avuga ibihomvu hose kandi ariko ayobya benshi cyane gusa nitumara gukusanya byose ku bucakura bwo yakoresheje n'ubu akibukoresha tuzasaba umuvandimwe umwe waduhaye amakuru ubona ko arimo ukuri abitangaze mbisubire nimuhagurukire rimwe turayishimye avuge byanze bikunze kuba yari maneko kandi ayoborwa na Nyamwasa nawe utari yoroshye kudufuni kubana b'u Rwanda urababaye kubera umubano wari hagati yacu na Beni Rutabana ariko ukabona ari ibisanzwe kandi bamwe mu kumugambanira gusa ntihagire uwikorera bamwe bakorera kuri radikamba kubera ko ari ko ari twe twahisemo kujya tunyuzaho iyi mpuruza y'umuvandimwe tubisubiremo uzatwitambika imbere arabari twe ashaka kuko kuva iyi nkuru twayizana hanze yo kuvugiriza induru aba bose baruciye bakarumira kandi bazi ikibazo aho kiri ndetse abenshi bagifitemo uruhare ndetse no kwimana amakuru akabo kagiye gushya kuko
ntawe tuzagirira ibanga wese. Twisabire Madamu Rutabana wakoze ibyo ashoboye dufashe ntucike intege kandi tuzi ko uzi kwihangana ndetse tuzagere ku gisubizo cyiza. Muhorane Imana yo mukurambere bamwe Beni Rutabana yaririmbye. Urakoze cyane, urakoze nawe muvandimwe. Tugejejeho iyi nyandiko impuruza ihururiza Beni Rutabana. Turacyakomeje, ntituzahagarara, tuzakomeza kumutabariza. Reka rero nsoreze kuri aya makuru, hari akantu gato cyane mwabonye sinakabereka neza, ariko ni akantu abavandimwe banyoherereje. Uyu muntu mumunshakire, bamushaka kugira ngo aze asobanurira Abanyarwanda, nababwiye ko ibintu ntabwo ari imikino. Murabona ukuntu turi kwiyamanwa n'abantu, abarigitishije Beni, abagize gute inkotanyi, ababeshya, abagira gute. Uru ni urugamba rutoroshye, dufite abanzi batari bakeya, ariko dufite n'abakunzi benshi cyane. Tukaba abantu barimo guca mu gikari, niko basanzwe baturwanya, turabizi, tuzi intambara basanzwe baturwanyisha. Ikintu cyonyine abantu bakoresha inkotanyi za Kigali zivuga ko nibye ko nasize ngo ngurishije nibye amasambu n'ibiki bintu by'ubugegera bya FPR, amasambu igurisha amasambu nagurishe kumva hari bayahaye banyirayo, sinayikoreye ngo nyazane muri Canada. Hanyuma kandi kindi aba noneho abaturwanya abandi bo ikintu bakora birirwa ku mbuga bazenguruka basebya cyangwa basebya abo dukorana. Nk'uyu nguyu wita GMM Dabor, nabanje kugira ngo ni Jean Marie Minani cyangwa Jean Marie Micombero, je sais pas, Jean Marie Kiziki, GMM sinzi uwo ari we, afite nimero yo mu Bwongereza. Ni uguteranya mbibutse ko ntaho biba bihuriye n'igihugu, ashobora kuba afite iyi nimero aba muri Afurika, aba mu Rwanda, aba mu Budage, aba mu Bubiligi n'ahandi. Biterwa kuri WhatsApp, ushobora kugira nimero iyo ari yo yose kandi ukayikoresha. Guteranya 44 79 60 34 38 10. Niyo nimero mubona. Guteranya 44 79 60 34 10. Niyo nimero afite. Akaba yandikiye abantu ababwira ngo yikomaga Padiri Nahimana, nk'uko bisanzwe nkurya Bosco wigeze kumwikoma n'ubundi avuga ngo natwirukane njye na Flora, ubwo nyine nabo baje kubishyira mu bikorwa akatwirukana nyine nk'uko bisanzwe. Ariko bakoresheje nyine kwikoma Nahimana, iteka bikoma Nahimana ngo kuki ngo yakiriye Mututsi n'ibindi, ukagira ngo njyewe ndi igikinisho cyo hakara abantu bakina. Hari abantu bafata umuntu bakamufata nk'igihererekanywa, ikintu gihererekanywa, yewe ngo kuki wakiriye ngeze ndahererekanywa. Mufite ubwenge bukeya cyane bucagase. Uyu rero we yavuze ngo kuki atabujije Padiri kugira Ntagara Premier Ministre, kandi Ntagara yarisha Abahutu bajya kungana n'abo Nyamunsi Nyamwasa yishe. Ariko nimunyumvire ubugome, ariko nimunyumvire ukuntu umuntu anyanga. Niba hari umuntu w'umunyarwanda ubu njyewe shaporo ngo mfite ngo aba nibitseho Abahutu ngo bajya kungana n'abo Kayumba, ariko uyu muntu akabyohereza ku bantu, akabyohereza ku mbuga zirimo babamekonta babandi b'Abahutu barunguye. Utekereza urwango ababibye muri abantu, umuntu ugatahana kangaka aka kantu banyoherereje, agatahana avuga ati burya koko cya Jean Paul ni kicaye kintu kisha abantu bajya kungana nawe Kayumba wateitabi umuntu ubu koko mukurikirana namwe mukaba mumuzi, nziko mumuzi abenshi mu iyi nimero muyifashe mwahitwara mumumenya, bamwe baramukongratulatinga ndabizi, ariko abandi bamugaya abimfura bamugaye, kuko ubu ni ubugome. Ibi ni bya bindi umuntu yazaga akaza niba udafite irangamuntu muri Jenoside akavuga ngo uri Umututsi kugira ngo bakwice.
Ese umuntu ufata akangereka y'imfungo z'abahutu akabishyira ku mbuga sirivupure akabyandika gutyo urabona yitwa JMM ariko abiki arabyanditse gutyo ibi bintu ni ibintu ubundi mu mategeko bikurikirana ese umuntu uvuga ngo nisha abahutu akabivuga gutyo muri ayo magambo yarangiza akabishyira hariya akicecekera kandi ubu wenda tuvuge niyo nk'umuhutu ari muri babandi bababajwe bindwa bavuga ati bose abantu bagiye bashinja ibinyoma bagashinja abahutu ibinyoma bakabafungiye ubusa bari muri prizo bose barahemutse abatutsi bo mu Rwanda barokotse n'abantu babi none nawe arajya ku mbuga nkoranyambaga agahita afata ibinyoma akahita gushinja impfu z'abahutu ubwo se uyu ibyo bya binina by'abantu mu rwanya FPL mukora kimwe nayo muravangura kimwe na FPL kandi mwitwa ngo murashaka kuyisimbura n'izo mubitaniye hehe mbo ntabwo ndi mubitindeho cyane ariko nagira ngo ibi bintu tuzajya tujyana tubigarukaho mu rwego rwo gukosorana no gucamburana no gushaka kugira ngo abantu aya mayiri bakomeje kujya bakoresha yo guteranya abanyarwanda atazajya gukomeza rya iturufite azagikomeza kurya urumva nk'uyu nguyu wabamenyekanye abantu baba babibonye baba babinyoherereje bakabingezaho bakambwira bati reba ibintu uyu muntu yanditse namwe rero muba mubona nk'uyu muntu mamukwiriye kumushyira ku karubanda kavuga muti nimero ni ya kanaka tuza uze ujye hagaragara rwose n'umutima mwiza sinje Jean Paul mvuge koko yishe aho tubakabakaba aho kayumba yishe ubamushinje ni ibintu byiza cyane rwose kuza kwerekana umwicanyi ubu rero uyu muntu uramusanga muri aba ngaba turi kurwanya ubu nabo bahagurutse bari guca inyuma mu bikari aho bagenda babona bahitamo gukoresha izi mbuga ikindi nuko uko tugenda dukora ibiganiro abantu bagenda babyitabira tugira n'abandi bagenda baca inyuma bareba audience yacu bakabahamagara ayo namakuru yandi twigeze kuyabwira ariko namakuru ahari akagendera ngo kuki wagiye kuri Radio Kamba ubwo bakereye urubuga rwo kurwanya abantu bakurikira Radio Kamba bakurikira ibiganiro bya Flora Jean Paul abakurikira bya Munyawagisha nkigeze mubona uwandikiye Ismail nawe irame mushoze nk'ibi ngibi ariko abantu nk'ubwo bigize ibiki muri iki giye ko yandikiye Ismail Mbonigaba ngo kuki ujya kuri iri ya radio ngo uyobewe ko Jean Paul na Flora ari ndimanganyi ngo nabantu b'indimanganyi ngo nabantu bigiye mu gikari kuvugira mu miheno kugira ngo ajye guteranya abantu baje kwikorera ibiganiro kuri radio epuru tangewe ntibazi ko principe yange nimwe nimushaka mwese muyumve muyimenye radio kambiri hano bayizaho batayizaho nta kintu binyongerera ngewe Jean Paul na kimwe rwose nimutekereze ko hari ikintu na kimwe binyongerera icyo mba nshaka nuko abanyarwanda bigira icyo bibafasha abaje kuyivugiraho uwo rero nahaye umurongo wo kuvugiraho ni njye mba mufashije ntabwo abari wumfashije abantu bibwira ngo bavuye kuri Radikamu ngo Jean Paul ngo yababa ntago nababara ahubwo ni wowe wibabaza kuko Radikamu iguha umurongo wo uvugiramo ibitekerezo byawe n'ibyo ushaka kugeza ku Banyarwanda ntabwo ari proje yanjye uza kumobiliza sitopure we ni proje yawe utekereza mu mutwe ukavuga uti ndi bubwire Abanyarwanda ibi n'ibi n'ibi nshaka kuvuga uti nanjye kubivugira ku yindi radiyo wewe nanjye nzakomeza kuvugira kuri iyi radiyo bintwaye iki ariko wowe umuntu yaje kuri radiyo umuhaye umwanya aravuze arangije atangiye no kwigira uwa kagarara ngo nagenda ngo kandi ngo nugenda ngenda hombi ntabwo ndi muri ba bantu barwanira views nta nubwo ndi muri ba bantu batunzwe na YouTube ibyo mubimenye mubishyire ku murongo ababikurikirana ababigendaho ababi ngo mpfa kuri ya radio ngira radio ngo urayikora iki Jean Paul nkahomba iki ngewe ikintu kinyungura kimgirira akamaro nuko mbwira abanyarwanda kura zanjye mfite nuko mbitekereza nuko u Rwanda rwahurwa baka kuri nge bakabyumva nunduje tugafatanya bakamwumva se tu adesize kugenda ndamubira nti urugendo rwiza
nta muntu njya menda he na umbwiye ngo rwose ngo ntugende ngo umva ngo nzaguhanga ibi okada ushobora kugufasha uramutse ubi ufite ibibazo nk'ibyo bamwe baje hano bafite nk'abafasha arangiza bakagenda ngo babigaya bufasha bakubugaya nyine ariko nuko bubabungana so no mu magambo makeya uyu nguyu ni umuntu mubi n'abantu babi n'abagome aba ni abagome nibo bagome dutunze muri opolisi uyu muntu yandikiye abantu si n'umwe yabihaye aboherereje imesaje arayihimbye hari n'abandi bagiye babihimba benshi benshi hari n'abigeze narababwiye gusohora list bankubitaho ngo ndi nimero ya magana ngahe ngo kuri list ya RDF mundi kaporali ibyo byose byari ibintu byo kugira ngo bagende bagucamwe ibice bice kandi ngitangira kuvuga ku maradiyo narabibabwiye narababwiye nti ubu ntubona ukuntu abantu badukunze abantu barimo kubwira ariko ikintu barimo gukora bari guca hasi no hejuru kugira ngo bazatubirindure nubona n'ibi ngibi by'abakambana nubona n'ibindi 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 abanyarwanda n'abantu babi cyane baraharara mu mwanya umwe ariko muri uko guharara ntibibuka ko FPR irimo gucengera kugira ngo izabone gukubita hasi FPR rero ni kamere umwanya umwe b'umuhutu sinzi uwigeze kubiririmba ninde di ibikindi ninde n'ibikindi ati dore ngo uwo yigize umuhutu ati dore ejo bundi yigize umututsi ati dore abaye umugore arongeye abaye umugabo niko bakora ahari inyungu iyo babona bari bujye gusenya umuhutu bihindura abatutsi bati umuhutu w'interahamwe muramushaka wiki yajya gusenya umututsi akihindura umuhutu ati uriya muntu yamaze abahutu muramushaka wiki kandi ari umututsi rwimbi uri kubivuga uri aho ngaho mwabunuje nubwo ari warigize indatwa agahita yishyira mu gikoti cy'ubuhutu akandika nyuma ya mudasobwa n'uyu rero jije GMM mu mushake muraza gusanga mu munsi bene mwasanga ari uwa Jean Marie Minani sanga ari Jean Marie Micombero wasanga ari Jean Marie Musoni wasanga ari Jean Matabaro Matata ni ibintu ndi kugenda nterateranya ntimugire ngo abo mvuga nuko ari bo gukeka ku iyi nimero sindayisacinga ngo menye ariyo nabibonye gutyo gusengeye kujya mu kiganiro so mu magambo make singe ngenyine ibi ngibi bikorerwa impamvu mbita inzu akanya gato nuko nzi ko hari n'abandi bantu benshi bikorerwa abantu bakagusebya mu gikari abantu wajya uhitambuka bakagira ngo winiriye abantu bakajya bakureba bagukebuka kugira ngo winiriye ubwo gutambuka mvuga ni nko kuza hano ku mbuga nkoranyambaga kumva abantu baraguharabitse wigeze ubimenya nk'ubu hari ibyo tumenya hari n'ibyo tutamenya baraguharabika social media muri iki gihe ni ikintu gikomeye uzi ko hari abantu biyahura ariko abantu bakaguharabika bakakubeshyera kugeza ugiye mu kagozi mu kagozi rero muramenye mwitondere ibi bintu gusa ngiye ntibinkoraho habe na gatoya yari uburyo bwa sensibilisation bwo kwereka abantu badukurikira uburyo tugenda ibitekerezo byacu byo guhangana na FPR bigenda bicibwa intege n'abantu nk'aba baba bari mu gikari hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga biyitirira aba freedom fighter bahanganye na FPR nyamara ari bagica nyamara ari abakozi ba FPR nk'uyu muntu ngewe nahamya sampusa ko ari umukozi wa FPR ho mu magambo makeya rero ndashoje ndatekereza ko tuganiriye ahasigaye tuzongera guhura iwacu muri gakondo ejo aho tubafite amakuru menshi abari bari muri chati ndabasuhuje kandi mbashimira mwese abakomeje kuguma muri chati mwese ndabashimiye abo twakomeje kuganira intore nazo ntizabuzemo ndacyayisaba Jean de Dieu uyu we ni intore kuva kera amuzi yigeze gukomeza kuza n'ubundi kuduteza ibibazo ubu ngubu impamvu babonetse ari benshi ndabizi aba bantu ni abantu twigeze hari ukuntu ikamba tugira gutya tukagenda tuburoka abantu noneho hashira iminsi nk'ababurokora bose nk'abakura
kugira ngo wenda ntekereze ko baba barisubiye atari abantu wenda bamaze gusobanukirwa ariko umuntu aza gatukana wenda hanyuma y'ukwezi akisubira akavuga ati ibi bintu nakoze ni ibintu bose nkabakora ngo rero mu minsi yashize bose nabakuye mwese abonaye n'abamburutse b'abandi bamwe mwatukanye mwese nabakuye ariko nimwongera mukagaruka dore n'ubundi barongera bakaba broke kubera ko nyine nago twihanganira abatukana tuba tubahaye andi mahirwe ya kabiri yo kugira ngo mwongere mu babantu mugakomeza mu kabiri koko se bizagenda bite bo voilà merci beaucoup mwakoze cyane abadukurikiye karibu kuri tubavumbure big up uwo ni GM 2108 Africa Nur 2 Twaikaze merci beaucoup za Bruno Sengimana mukomere cyane merci za Blone na nyuma girwa happy GPN ikomera cyane courage baku bakuru guture na bakuru gutuye turayishimiye rarumahuha nk'imbeba imbeba ni yiguhekenya mano mu gitondo ugasanga mano yacitse utigeze ubyumva Josephine Mukanagara nibyo tugitegereje turi benshi erega n'urukingo ruturinda umutego w'umushibuka wa uteze akimyiza imoso merci beaucoup Josephine amagambo meza cyane ndacyayisaba bakaba bakubise mu kakasho rino ndagushimiye cyane hanyuma kandi abandi Josephine girwa happy Josephine ati bikumwe 20 kuri 225 bite byanyu di ye bambwirire ngewe nabwiye ko nawe nzajya mbwira tu kandi utangwa n'ukandi message igomba gutambuka byanze bikunze turi ku rugamba wa muganyo agisuvukiwe turi ku rugamba urugamba nta mikino ndarwana ibindi byo ntaka byo ngibyo washyiraho vi utazigiraho je m'en fous je continue kurwana urugamba nta kindi komeze dufatanye nabo dufatanya nabo ibindi by'abandi ba kumwe ukagatinza tinza kujya kugashyiraho ubundi ugashyiraho ibimeze gutya umuntu aba yateguye amasanga ugiye gukurikira iby'abanyarwanda ushobora gusara abanyarwanda urabihorera wowe ugakora icyo wumva ugomba ugafightinga iburyo n'ibumoso urugamba ukarukomeza nta kindi kandi ugakora maximum ko urindiriye abanyarwanda ya papa Tabazi maze kubamenya imyaka 30 dufightinga na FPR ntago ari mikeye turwana narwanye na FPR imbana nayo ndimi indani kandi nkayirwanyirizamo ariko biza kurangira bidakunze ubu rero nzabanyarwanda nz'umuntu zakakuryarya gakongorera turi kumwesha buretse ndaje ngufashe buretse hanyuma amutegereza ukamubura cyangwa akajya kukugambanira ati Jean Paul yambwiye ibi ikaze ku bantu 301 turi muri hano Jean Paul wa 302 good ni Josephine Mukanagara 302 rero niba nabo ubundi Imana yabwiye mu Isiraheli umwe wari ugiye kurwanira mbwira ati fata 300 abandi jugunya gasiya ati jugunya abo ngabo ntacyo bazakumarira 300 gusa bararwana ivumbi rigatumuka 300 burya bari abantu benshi ati niba uzi ko uri imari ugomba kwirinda kuboneka aho ariho hose n'isaha iyo ari yo Stefile Musafiri urakoze ye nabandi rero GCRirewo babyita kwitaba imana ukitaba imana zatashye zica abahutu muri byumba na Ruhengeri hanyuma ati nkotanye zica abahutu benshi cyane kuva Oktoba muri 1990 zarimbuye abakongomani 18 miliyoni izo ziguye desome bantu uwo ni rewo ariko zishe n'abandi banyarwanda GCRirewo za inkotanyi ntabwo zavanguye ndakurahisha kwabijyaho impaka tukazarara tuburana ariko ngiye nkunda kuvuga ko inkotanyi zishe abantu bose ndicyo kora ni point of view yawe uko ubibona nanjye mbona zarishe benshi zarishe abanyarwanda bose wazicaga imbere wese zitamwumvamo musopo ariwe wese kwaheri
ubwo rero wowe uravuga uti we zamaze ribantu re bantu ubwo sinzi niba ari abahutu gusa re bantu atari abantu nyine njye burya najyaga ngira ngo bantu bivuga ku bantu bakuba nibeshya ariko kame ibyo ngibyo ntabwo ibyo twapfa nta nubwo ibyo bintu bakwiriye kubipfa kumva umuntu ngo inkotanyi zisha abahutu ye ni point de vue nawe shyiraho ibyawe vuga uti ariko ngiye mbona zahisha abahutu n'abatutsi ntimubipfe c'est simple mukomeza urugamba undazaza avuga ati nge mbona zarisha abatutsi gusa cyangwa nkuko abantu umwe baza akavuga ati interahamwe zisha abatutsi gusa nta mutu zakoze abantu bakabipfa bagafightinga bagayifightinga bari bafatanyije bagahangana bakarwana bigatanduka kandi ari abantu bapfuye wasanga n'abapfuye bo bibereye hamwe bani hamwe hejuru babareba murimo mu Rwanda mwebwe muri bazima bo barishwe mwebwe mugakomeza muhanganye hano hasi abapfuye bari hamwe abantu umuntu wapfuye buryo yageze hejuru nta vangura ngo avuga ngo wowe uri umuntu cyangwa ugenda ngo ugiye ngo muri gihenomu ngo wowe uri umututsi ngo ugende ujye hari no biba biranye twe rero dusigaye ku isi twagowe nitwe dusigara turwana dupfa abapfuye pa possible ni ibintu bitangaje ikindi kintu hajya mpfa n'abantu ni umubare nta kuvuga ngo hapfuye miliyoni ijana nta kuvuga ngo hapfuye umwe nta kuvuga ngo hapfuye mirongo itatu ko bapfuye se urabagarura biratanga iki se ntacyo biri bumbwire na kimwe cyangwa ngo urapfobeje ngo uvuze bake ngo ubu urapfobe bake se bose abantu bashaka bibe bicumi ariko cyangwa umwe ukwemera ko abantu bapfuye urabizi ko abantu bapfuye imibare dushaka kutayumvikana kuko nta n'uwababaza ababaza bapfuye uwababaza yarabiduhishe inkotanyi zarababaze zifite imibare ariko zarabiduhishe tujye kubipfa come on tugire umutima wa kimuntu tubanze twumve ko nubwo yaba ari agahinja kapfuye kakiri mu nda ya nyina bibabaje n'umuntu wapfuye kuki se habaho icyaha gihana bakuyemo inda biriki abantu bakababazwa n'inda yavuyemo ariko wowe abantu umwe ijana magana ngo umuntu yavuze nkuko wapfuye ibihumbi magana atanu ngo bikakubaza ko atavuze miliyoni barazuka iba bari bagiye kuzuka twakwicana twahicanira bavuze ati agiye kuzuka ati none yavuze ko hapfuye magana atanu nibo bari buzuke gusa ibihumbi magana atanu none abandi ibihumbi magana atanu bigiye gusigara ikuzimu aho twabimaranira ariko kuba ntawe uri buzuke haba mvuze ngo hapfuye miliyoni ujya kubipfa n'undi vurema bari ridikwiye ntabwo ari ibintu twari dukwiye kujya dupfa vurema abantu bakavuga bati inkotanyi zishaba miliyoni eshanu ngo ariko namwe nimugakabye ngo izo miliyoni zavu bigutwaye iki se ntashaka yivugira umunani ntashaka yivugira icumi mwese ko batajya guhana bakurikije umubare ko batajya kuzura ko batajya iki biri bugufashe byumve wenda uvuga uti icyo ukora wenda uribeshye cyangwa se wenda ngiye iyo mibare siko nyemera ariko mukomeze urugamba hari utuntu duto duto tugomba kureka tukarwana urugamba utuntu duto dutoya duto abantu bakaduharanira bakatureka ubwo nisubizaga GCL Leo avuga ati inkotanyi zahereye ibyumba na Ruhengeri zica abahutu rwose zarabishe byo pe se wabihakana yaba ari igisazi cy'ikirwaye cyo mu mutwe ariko kandi zanishe n'abatutsi n'abitwaga abatutsi nabo zarabapfuye Rukundo Jean Paul ndagusuhuje cyane nta ntugahungabane kandi ntugatezuke wamfura we komera cyane wamfura we nawe muri chat mwese ndabasuhuje ni Rukundo ati inkongoro ya Dede sha inyweramo na Dede wenyine ati fiye gazo chat muri zoom mukomere mwese singira nkabo Claude komera cyane bi uwo ni singira nkabo Claude Rukundo ati abo bantu ko bamuhemukiye gusa ubu twaye umugore cyangwa umugabo no kukwica yakwica usanga mfura rero cyangwa naho umunsi kandi ngo uri umufayita uri umufurido umufayita wari ukwiriye kwisubiraho umugabo ukamuhesha ibyangombwa bye rwose wenda mukamufayitinga ukundi ariko uzi kumusubiza muri uriya mwobo warawuvuyemo ye Brigitte Uwasata ariko hari n'abavuga ko Mushayidi yari umuseminariste witonda ku biri kose nyiri imbabazi amworohereze pe yakoze akazi gakomeye
afatanyije na Charles Onana uwiteka adohore mushaidi azi byinshi. Urakoze cyane Brigitte kwibuka mushaidi. Yego rwose Rafael riboneye ati inzira bwoba zararwanye kugeza amasasu abashiriyeho kubera ambarigo muri intwari tubahaye amashyi. Rafael woni Rafael riboneye arashimye inzira bwoba bose ni byiza kuzishima inzira bwoba zakoze akazi gakomeye cyane ko kurwanira ibyo gusa Charles riboneye ansion ugiye wibuka no kunenga hari abateshutswe inshingano zabo ajya mu bindi ajya kwica abantu ifo kubaninga kugira ngo bitazasubira kugira ngo nitujya kubaka ikindi gihugu gitandukanye n'iki cya FPR n'icyabo bambere ibyo bintu bitazagaruka. Sympathiza usempatiza abantu ukagira ya masa akunda ngo atabona neza bitera ikibazo mu Rwanda. Buri Rafael riboneye ni byiza gushima b'intwari muri bo baharaniye ku Rwanda rutigarurirwa n'abanzi baruteye ariko bakarinda n'abaturage bose hano muvuyemo nta muturage wari ukwiriye kwicwa ingabo y'igihugu ihari ihetse imbunda icyo kintu cya mbere bagombaga gukora. Rukundo ati guteranya 44 ni mu Bwongereza. Yes right, you are right, ni mu Bwongereza. Tejampo ufatiye numero uyitange kuri polisi yo mu Bwongereza uramenya numero uramenya numero okay nyirayo hanyuma abisobanura ukuntu wishe abo bantu urema kanze muregesha. Brigitte ati n'abapfuye bazira n'abatavuga rumwe yabahuje nimba nibeshye mumbabarire ntihagira ubimpora. Oya ntabwo wibeshye Jean Msefano ubu aba bose babeshya kurusha Kagame aho yibereye Imana yamubitse araseka cyane ati dorenjeje nk'iyi munsi niko natekerezaga none nkiri mu isi niko natekerezaga none byampindukiyeho. Yegora ahubwo mushaidi yabaye umufureri mu bundi ariko ubanza yarize no mu iseminari da ubanza ari byo nise ubuseminaristi rukungura koze. Mushaidi yari umufureri w'umuyozefite akaba n'umugabo w'umuhanga utagirira iranga koko ahubwo kubaka u Rwanda rwiza. Ababisha bamuvukije abanyarwanda baramwanzuranya bamujyana kumufunga atararangiza icyo yari yatangiye yaragitangira burya nibwo aragishyushya agiye kwerekana icyo agiye gukora itandukaniro. Turakomeza dutera ikirenge muke kandi tunahamagarira abanyarwanda bose gutera ikirenge muke tugerageza kugira ngo turebe ko yanafungurwa ndetse akagaruka agasubira mu kazi mu nshingano ze zo kubohoza abanyarwanda. Eric Ganyarwigamba ati mukomere cyane Jean Paul bwana Jean mukomere cyane bwana Jean Paul ni Jean Paul gusa n'abandi muri kumwe muri icyo kiganiro urakoze. Ubwo ni njyewe je pense nizere ko atagiye kwa gutwi kumwe. Hanyuma rero murakoze reka rero mbasezereho mbashimira abo twagize ibya Mugasa Freddy Mugasa buraya yaje gutukana Mugasa tukana bunamufunguye none yaje gutukana Mugasa waje gutukana nanone kandi ndabona Flora Karenzi yakubrutse message zawe ubutaha n'ukuburuka wowe wese n'ugaruka gutukana ariko wagize ugatanga ibitekerezo bizima ariko mwantu rimwe mwabaye mu hagiye muze mugatanga ibitekerezo bizima mudatukanye gucarenjinga abantu ni ukuvuga gutukana mudatukanye mukavuga muti twebwe uko tubibona nu bitandukanye n'uko wowe Jean Paul uri kubisobanura wenda ukatubwira uti Kanyarwe ntiyapfuye ntiyanywe ikirori maze nkareba sha ukatubwira uko byagenze ayakurura aramwe arabakunize. Ubwo rero reka twisoreze ikiganiro Eugene Musefano ndatekereza ko mushaidi utubwiye ko ari umuyozefiti nibyo nange nari mbizi ko ari umuyozefiti
ariko nibaza niba SK yize muri seminari simbizi. Brigitte ni wari wabyitiranyije ariko nanjye nari nagize ngo nibyo da bempo wana nta muyozefite nta museminariste ye ndabashimiye rero bye bye gutwi kumwe yumvireho ubwo naho ejo kwa kabiri mu kiganiro iwacu muri gakondo konkuru iwacu muri gakondo izaba nayo ihari bwose nimugire ikibazo twongera gukangurira abantu kwitabira gufasha iyo konkuru kugira ngo dukomeze twifashirize abanyarwanda bari mu gihugu ariko tunabigisha umuco mwiza wo gukunda iby'iwacu yo gukunda gakondo yabo banitegura impinduka kuko kugira ngo abanyarwanda bumve nuko baba bariho batariho ntibyashoboka ejo rero tuzabasha kubereka kimwe mu gikorwa cyiza abakunzi b'iwacu muri gakondo mwakoze cyo gutabara wa mumama nigeze kubabwira wagombaga kuvuzwa wari ufite igisebe gikomeye cyane cyari hafi kumucisha akaguru ubu inkuru nziza afite nziza inatuma seka nuko yakize narakize rwose ubu arakubita umudiho bimeze neza cyane ejo tuzabereka video yose ko amudamu ubungubu n'umuguruka ameze neza Imana ishimwe cyane akaguru nta kugaca karakize kameze neza ejo iwacu muri gakondo muzaba mubyirebera ibikorwa byiza tuboneraho gushimira Madamu Flora Karenzi ku nkunga yagejeje kuri uwo mama akaba yarayiguzemo imiti byihuse nawe akivuza mu buryo bwihuse ubu akaba ameze neza ejo rero na hejo kandi dushimira abantu b'umutima wo kuri Radikamba mwagize uruhare muri icyo gikorwa muzakomeze no gufasha n'abandi batugana bababaye tukaba tuzi neza ko abanyarwanda benshi bababaye ariko byibura burya Imana nakubwira ngo wabashije kukugera mu maso njyewe sinzi impamvu nabibonye kwa mukanyiko nkahita numva agomba gufashwa uwabashije kuguca mu maso rwose iba hari icyo ufite ntukamureke agenda hari igihe bizakugirira akamaro mu minsi iri imbere ndakubwiza ukuri hari imigisha myinshi iziritse ahantu igatarwa n'ako kantu gato uri senkani dolari ijana magana abiri wohereje ukazabona amahirwe menshi arenze ayo wagize kubera umuntu nk'uwo wifashirije ukigendera nawe akigendera ashobora no kutagushimira ariko burya hari igihe ugera imbere inyungu ukayibona rero nta yindi ni ibihembo Imana iguteganyiriza igihe wagize neza nigeze gusoma agatabo ka Rick Warren uriya waje guhinduka intore ya Kagame yigeze kuvuga ngo Imana irahemba kugenda kugera naho kwa kuntu niyo waba umuntu ataye ikaramu nk'iyi akayita hasi ukayitoragura ukayimuhereza burya ngo hari ubutumwa buba butambutse karya kantu gatoya cyane kurya umuntu aza muri bisi ananiwe ari umugore utwite wicaye ukamuhagurukira akicara ugahagarara abantu ngo hahita havivurwa arantu mu ijuru burya hari agakaze ngo Imana ihita igira vi ubwo umugisha ukaba ukize muri stock wenda hari ibintu byawe biba byarifunze ahantu ukazajya kubona ukabona birafungutse izi murano nta bapasiteri ngewera murabona njye ni abapasiteri reka rero mbasezereho mugire ibihe byiza tuzongera ubwo ngubwo muzasengere nanjye mbe pasiteri ubundi njye mbigisha nawe.